788 34 80 11. Yeah, sibyo. Noneho bamwe muri bya byamamare mukurikira kandi mukunda bivuriza kwa muganga Rutikanga, sibyo? Hirya hano mu Giporoso, ndetse kandi umuti wose waba ukeneye aho waba uri hose tukugezaho neza kandi byizewe. Bino birakora. Duteye dute? Barakwereka ibyacira bitinda utangira ahantu hamwe cyangwa ahandi. Hari mu gitondo cya kare mu kerera, n'umubyeyi n'umwana bararyamye. నిద్రలేయమ్మా. Ganga, byuka. చేయాలైనాది పని. Igihe cyageze cyo gufata imodoka tugende tujye mu kazi. Umwana yaga kubyuka. Iminota 2 mama. Mwana wanjye, genda woge. Mama yaje hano abanze ateguye icyo kurya cy'umwana. Urabona kuzindukana n'umwana mugiye mu kazi, ntago wagenda nta mpamba. Twe nk'ababyeyi nyine tuba tubizi, mwebwe nuko iki aha haje hano, baje muri Torotoro. Numvise ngo mu mihanda yo kwa Bagaheza n'izi zikorayo. Rebe, baje hano, ni uruganda rumwe rw'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro ruri ahitwa Burama. Kuko wakuvuga ngo si Amageragere, twite Mageragere, sibyo? Bari hano bakoresha abana bakiri batoya. Nanone ibyo bivuye aho ngaho, bakwereka indi yasaga gahoro gahoro polampura bahasho mbatam adike shava. Byagenze biti kuki isa gutya? Ni iy'umwaka uyu munsi ugiye kuyireberaho. Muvandimwe, bite mwana mutoya? నీకోసమే చూస్తాంటారా? Naye ngutegereje. నిన్ను కలిసి Igihe kintu tudahura, bisa naho hari abantu badaherukana guhura. బాగుండన్నా. Muvandimwe ameze atameze neza. చెరువు గడకు పోయి చేపలు పట్టుకురండి. Agenda ufata ifi mu cyobo sha cyangwa mu kiyaga sha pondi. Ubundi ni ahantu bororera amafi. చెరువు గడకు పోయి చేపలు పట్టుకురండి. Genda ujye kuroba ifi. Umuvandimwe wanjye akunda ifi. అంటే చాలా ఇష్టం. Vandi, ukunda ifi guhera na kera, bityo rero ngomba kuguhereza ifi. Niki kikuzanye? మంచి పిల్లలు లేరన్నా. Abangaba bashaka abana, bashaka kubyara. అంటే మన గుడికి తీసుకొచ్చిన అన్న. Bashaka kurera ko no ku rusengero rwanyu Imana yanyu ikazabahereza urubyaro. Oya, ntabwo bikunda. ఇది చెయ్యక తమ్ముడు. Vandi, ibintu nk'ibyo ntukajya ubijyamo nyakubahwa. గుడి గురించి మరీ మరీ చెప్పి పంపించారు. Ariko mabuko wanjye కాదనకండి. Adwitezamo byinshi, bivuga oya, ihangane. ఈడొద్దులేమ్మా. Oya. కొట్టేశారు కూడా. Yamushaka imigisha n'imbyaro nko kubishakira ahangaha mu gihano byo mu mujyi. వద్దంటున్నావు అన్న. Icyo wanga ndakizi umuvandi. నీ మొబైల్ ఇవ్వు. Mumpe telefone isanyu. నీది. Ukabona ibanga ibiki nawe imperezi yawe. ఇదిగో. Urabizi. నీ ఇక్కడ పెడు. Dore ngizo sano tuzishyize. దర్శనం చేసుకొని వస్తాం. Urabizi basi tugenda twubaha Imana zacu, tunazisabe turebe ko Imana zacu zaduhereza urubyaro. Ukabona bayanga ibiki gusaba se telefone baze mu rusengero hafi n'ahari ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro hafi yose Amageragere, basabe Imana urubyaro. Wowe nawe usabye Imana iraguha. Imana iratanga. Wowe gusa muri ako ndwaye, Imana yahita ibinkorera nkakira. Ntakeka gapfunyika gakanganye mukamanike ku giti. Ni imigenzo, Abahinde bagira imigenzo yabo n'Imana zabo. Ko mutarya se? Murye mwikiri isoni, don't be shy. Rano abazana ifi nzima. Vani, irya si ibyo urya, irye ifi nzima se, irye. తినరొక్కో. Irye, irye. ఏం పొడిసేదానికి కెమెరా కట్టుకుని వచ్చినావు? Ufite umutima nyabaki? Iki cyakuzanye ahangaha uzanye na kamera? Kumbe umusore ubwo yahambiraga umugabo yabonye afite kamera, ndetse umusore uko agenda atembera yakemeye abagabo barimo barakoresha abana. Ubundi ko gukoresha abana ntibyemewe, abo bahise bicwa. Hey, hey! Kumenya ko umugabo nta mikino agira, abazanye umuceri mubisi, ifi mbisi mubirye tihise, barishwe. Umugabo atamenyerwa. పెళ్లి కాకుండానే బిడ్డల్ని కనాలని. Uracyashaka kugira abana sera mbere yuko ushaka? Wumve, niko ushurani అని. Ushaka kubyara abana mbere yuko ushaka, utaragira umugabo. పూజారి. Padiri yanyandikiye urwandiko. రాశారు sir. ఏంది? Padiri baramuzanye. Ikibazo cyandikiye padiri. నువ్వు ఊరికైతే లెటర్ రాస్తుంటావో. Buri muntu wese wandikiye urwandiko ibaruwa వాళ్ళందరూ irangiriye apfuye. ఎంతమంది నన్ను పొట్టన పెట్టుకుంటా. Ese ushaka ko tuzica bangahe? ఆ గుడి జోలికి Kuko mukomeza kugenda mucukura ahangaha, మాత్రం రాకండి అయ్యా. Biragenda bikangiriza urusengero. Nabiginze mwihangane, urusengero rwacu ngo rubabarire. Sasa bisa n'aho barengерeye urusengero, bagiye mu buso bw'urusengero. మీకు దండం. Ndabiginze, ndabiginze. చూడు సామి. Padiri we. లో చేసుకుంటావో అలంక Imigenzo yo kudekora hano. 10 రోజుల్లో చేసుకో, తర్వాత నీ Ufite iminsi 10 yonyine. శివుడు Nyuma y'iyo minsi 10 కైలాసానికి పోతుంటాడు. Shiva azakujyanira mu ijuru rye. Bisa naho bamubwira ati ufite iminsi 10 yo kuba wakora akazi ko hano muri rusengero, iyo migenzo no kurudekora urusengero nibyo kazi wenyine usigaranye, ugasiganye mu minsi 10. శివుడినే కైలాసానికి చేరుస్తాడు. Yavuze ngo Shiva uzanyijyanira, byagenze bite? Gira icyo ukora dutabare. Yaje gutakambira Imana yabo Nandi. నన్ను ఒక్క రాయి కదిలినా నా ప్రాణాలు వదిలేస్తా. Kabone nubwo basi ibuye rimwe ryabasha kuba ryagira icyo rikora, mwemeye gutanga ubuzima bwanjye. Rebe. నీ దేవుణ్ణి నువ్వే కాపాడుకోవాలి. Mana yagize n'inshingano zawe kurinda urusengero rwawe. Rebe, ati kabone nubwo ibuye rimwe ryabasha kunyeganyega, nemeye kuzatanga ubuzima bwanjye. Ati kandi Mana, ikindi wibuke ni inshingano zawe kuba warinda urusengero rwawe. Bakwerekana uragira isabukuru, ndetse si ibyo gusa, mu muhanda hari n'umwana urwaye umeze nabi, bisa naho yafashwe n'inkongi y'umuriro. Mwavanye imodoka zanyu mu nzira. Aha ngaha dufite umurwayi arimo arabona amaraso menshi, uretse dufite isabukuru se. నేను చూసొస్తాను. Umva, reka njye kureba urebe isabukuru nziza muvandi. Bari hano yaje kureba abagabo baparitse mu nzira bahaze kino umwijogotonyoro. Babwire ko umwijuto w'ikinonko ukibagiza ko imvura izagwa. Isabukuru nziza Verena, isabukuru nziza. Sasa abagabo baje kwinjoyinga n'isabukuru yabo, isabukuru y'amavuko, kandi hari umwana uri mu nzira uri muri ambulance, banze ko ambulance zitambuka. Yaje kureba icyateje embouteillage, jamming niki. భయ్యా patient serious Baretse tukagenda. ఉంది భయ్యా బండి తిండి. Umurwayi ameze nabi. 5 నిమిషాలు ఆగు అన్న కేక్ గోయంగానే పంపిస్తా. Muhaye iminota 5 yonyine, tegereza boss wacu abanza agate keke, nibwo muratambuka. పెట్టండి భయ్యా emergency patient. Muhaye iminota 2 muvane ikimodoka cyanyu mu nzira. పోతాడు. Ibi ni iby'umurwayi wihutirwa. అరగంట పడుతుందిరా. Niba ari ibyo biraza gufata iminota 30, ubwo ni igice cy'isaha. ప్రాణాలు పోతాయంటే తెలియట్లేదా? ప్రాణాల బొక్క. Umuntu ubuzima bwe buri mu kangaratete, ntabwo bwumva wake turavuga byicaro wamuhushe n'imodoka, nurabe iba ari inkuba. Mama we, ni handi bavuga ngo yakubiswe n'inkuba. Reba hano inde uyu ayo reba hano umusore ni umwana mutoya, aravuze ngo reka nze ndebe ijya mbere bakinga bakora isabukuru mu muhanda, abandi barimo bararwaye bameze nabi. Rebe ayo uretse umusore ari kudutututu tanga inzira ambulance mu cyane umurwayi kwa muganga, aka kari akabazo toto yibere ku gatabi pa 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 etaba sélectionné arangije yegekaho. Isabukuru nziza. Okay. Ariko ubutaha ikurikira uzayifetere mu rugo, ntukajye uza mu mihanda. Rolled gold. Yewe ni ruburika nahenze ngo ni na nzima. Nakubonye ko ari isabukuru mu muhanda ngira ngo urahenze, ufite amafaranga ahagije yo kugura wenda arisha cyangwa se oru americano. నాన్న. Mwana wanjye. ఏ నాన్న. Mwana wanjye byuka. ఎప్పుడో పడుకున్నావులే. లేస్తున్నా. Waryamye bihagije, byuka. తినేసి మళ్ళీ పడుకుంది కానీ. Byuka byuka uze ujye kurya ibya mu gitondo. Fan on చేయి. Mama, mubanze mufungure fani, manze sasa kuno fani ni fuse తీసేసా. Fani ni ira air condition cyangwa se Gani. harya muyita ngo iki? ఎంత Simbyiruka nimbyuka ntibabwira, sibyo? నాన్న. Mwana wanjye. నాన్న లే నాన్న. Kavi iwacu. రా. Mwana wanjye byuka. లేస్తున్నా. Waryamye kare, byuka, mama ngiye kubyuka. మళ్ళీ పడుకుంది కానీ. Byuka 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 urongera uryame, ngwino ubanze ujye kurya. Fan on చేయి. Mama, mucane vandarateri, fani vandarateri ko mubyita, nayijimije narayivuze hano. నాన్న. Kuba byagenze bite? Eh. Icyo yayijimije yego nyine. 70,000 నాన్న. Umushahara wanjye ni 70,000. అందులో 30,000 Ariko 30 muri byo byose niwe bigenderaho. సంపాదించే వరకు Paka ubashije kubona akazi 7 నుంచి ukazajya wigurira umuriro. Power ఉంటది. Saa moya za mu gitondo kugeza saa nimugoroba uzagucana fani nk'uko bisanzwe ubishaka. తన్నుకుంటూ తిరుగుతుంటే Ariko kugenda wasinze ugateza akaduruvayo ukarwana wa mwana biri kumbangamira umugabo wanjye. అసలు వాడు ఎందుకు కొట్టాడో తెలుసా? Ese abuze impamvu yakubise bariya abantu? Mama, mwihorere mwihorere. Sasa umwana agenda akarwana papa bikamubangamira. త్వరగా స్నానం Iyo mikino mukina muyireke, mugende mujye koga. కట్టు. నాన్న ఇది ఇల్లా? Kanya saa 3 zuzuye amazi araje kuba agiye. Kla. Papa, ariko ngaha ni mu rugo, ntabwo ni muri hoteli. ఇదిగో మీ అమ్మ. Ni mu rugo, subire basenyere ko ari mu rugo. గుర్తుపట్ల ఏం joke? Ese ntabwo amubwiye? Two Iyi si imikino. త్వరగా. Iyi minota 2 Tiffin ayibona. genda ubwe amazi araza kuba agiye. Wumve sasa muzehe afite igihe akupira amazi n'igihe akupira umuriro, mbese kugira ngo mutawukoresha cyane bikamubangamirwa, saa amafaranga aragenda bagira ekonomi. తమ్ముడు ఏమన్నా కొట్టాడంట. Bari mwanya mutoya. Yarwanye bitakaza papa. తాగడం గొడవలు. Yabikoze kuko bisanzwe, yabanje arasinda, arangije ajya kurwana, niko kazi konyine agira. Hari uri hano kumutanga kuri telefone. షుగరా? Mama, isukari. Chutney కూడా లేదా అమ్మా? Mama, basi washyizemo na kabureba. బిడ్డ Ngabo, తట్టుకోలేడండి. Reka tumushyiremo kabureba, arashonje. ఉప్మా పెస Basi reka muhereze gato cyane, gato, sibyo? నువ్వు ఇలాగే ఓవర్ యాక్టింగ్ చేస్తే Komeza ukine iyo mikino. నీకు కూడా ఒకే ఒక ఇడ్లీ పెట్టాల్సి వస్తుంది. Uragira ngo nawe se nzayigukureho iyo bureba, ntuzongere kuyirya? Umva umugabo uri hano. Please. చా ఆ. Papa, wakumvisha umuntu ukareka ibyo bintu. ఇట్లా బిహేవ్ చేస్తున్నావు, ఇప్పుడు నేనేం చేయాలి? Ese papa, uragira ngo bigende bite koko? ఉద్యోగం చేయి. Nkora iki? Shaka akazi. దానికంటే ముందు బయటికి వెళ్ళి టిఫిన్ చేయాలి. Okay, sawa, mbere yuko nzongera kugira ikintu urya ahangaha, తమ్ముడు nzabanza ari gushaka akazi kanigende njye kurya hanze. ఉద్యోగం చేస్తానని నాన్న Umuvandimwe wanjye rwose niko ameze. ఇంట్లో ఉండమంటున్నారు. రేయ్, Papa rwose, sasa mva amagambo ahangaha. ఉద్యోగం చేయాలి. Shaka akazi. దానికంటే ముందు బయటికి వెళ్ళి టిఫిన్ చేయాలి. Papa, తమ్ముడు నా ఒక్క ఇడ్లీ ngiye hanze, ngiye kujya kurya mu gitondo hanze, ntabwo nzongera kurya ahangaha ntarabona akazi. ఉద్యోగం Ntabwo ajya yumva rwose. అంటున్నారు. రేయ్, Papa, icyo avuga ni ukumusiga mu rugo, amusiga mu rugo gusa nk'ipoto biri aho. Doctor. We, nkubaze, uri dogiteri cyangwa uri umunyamakuru? Idli తినేసి హాస్పిటల్కి వెళ్ళి. Waribye urya uwo mukate wawe ukawurya, uri kubaza iki? అనా Mwana wa 1000 rupees Google Pay చేస్తా. Ndakohereza 1000 cy'amafaranga. వాళ్ళు తిను ఆ? Uze kujya aho ushaka, urya ibyo ushaka. Bisa naho mama akunda umwana, ariko papa na mukuru we ntabwo babyumva. తేలిగుంటాడు మావాడు పని పాట లేకపోయినా. Sha, burya inshuti yanjye ibayeho birasekeje pe. Ruri hano hashako we. Icyagucanze ku buryo uri kunywa amasegereti abiri, ubwo ni amata abiri. A Nari papa wanjye, sinzi mwana, sinzi kabisa. మాట్లాడుతున్నా. Yongera aransakuriza, yabivuze mukiza. ఏమైంది? Yabiye ngo ushake akazi. కదా. వాళ్ళందరూ బాగా లేదు Ntabwo ushaka akazi kuko nanjye nagashaka, sibyo? చెప్పారు మా. Ariko kuki abantu bakuru bameze iteka bakuzamira kuriya? Amaze kuba umunebwe, ari kubona atakishoboye gukora, nawe ngo ushake akazi yakoze akagutunga. Umva hano. మీ వాడు అడుగుతాడా? మా నాన్న. Ese papa we niko akora? Oya, papa wanjye. బాబు పెళ్లి చేసుకుంటావా అని అడిగాడు. Papa wanjye yambajije ibintu bibiri wana, yambajije nzashake cyangwa nzakora akazi, nzahitemo icyo nshaka. పెళ్లి చేసేసుకున్నా. Ariko ngiye gukora simbimenyereye, nahise kuba nashaka. ఇటుదా సీటుకు bore. Yewe, papa wanjye nabwo ajyamo amahitamo yanjye, wanjye arayama. చేసేటట్టున్నావు యాడో వేకెన్సీ చూసాను మావా. Ariko hari ahantu nzi twashaka akazi, reka tujye kubaza. చివరి రోజుల్లో Rebe hakuno. మొత్తంగా హ్యాపీగా ఉండడం Twebwe icyo dukora nta kindi, gutuma abana bishima, కోసం bakaguma basi bafite amahoro mu gihe cyabo cy'iminsi ya nyuma. చేస్తున్నా. Hakuno ni ku bitaro. Vaccination కదండి, పిల్లలంతా చాలా డల్ గా Uyu munsi ni umunsi w'ikirori. ఉన్నారు. ఫుడ్ ఇంటేక్ కూడా ఏం తీసుకోవట్లేదు. చిత్ర వస్తుంది. Mbese ni umunsi wo gutanga urukingo, ariko abana bose basa n'abarakaye, ntabwo bishimye. Yewe, abana bari hano ni ku bitaro, yewe nzaribona yaje hano. Thanks again చిత్ర, నీ వల్ల. Chitra, urakoze cyane kongera kudufasha. దేనికి సిస్టర్? Kuki ucimira Mansera? తెలిసిన పిల్లలు నవ్వుతున్నారు. Gutuma abana bishima nicyo kintu cyonyine mbona gihambaye check చాలా kurusha amafaranga make ya sheke nkuhaye. చిన్నది. వెళ్ళొస్తా sister, God bless. Yewe. ఏంటమ్మా, ఏం మాట్లాడవు? Mama, kuki uri kundeba ntugire ikintu uvuga? పొద్దున మీ నాన్నతో నేను వంట మనిషిని పెట్టుకుంటానంటే Nabwiye mama we, papa, uyu munsi ko ngiye guteka. కానీ తర్వాత Uzi ukuntu yavuze? పెట్టుకుంది కానీ అన్నారు. Ngo tuzateka ariko amaze kubona akazi. Wiki niko yavuze. Mama, warakaye? Oya, ntabwo narakaye, nari mwana wanjye. నేను పెట్టుకుంటాలే. Nanjye nagira ngo basi ushaka akazi. Mama, ushaka ko nshaka akazi se? రా. Yego. నువ్వు కూడా పొద్దున్న లేచి Nshaka kukubona nawe mu gitondo uvanga ukagenda nk'abandi, ukajya mu kazi nkuko muvandimwe wawe na papa we bagenda. ఈ ముక్క ముందే చెప్పొచ్చు కదే. Mama, bakaba barabimbwiye kare na kera, rega wenda kwemera ndakuba. ఇదిగో. Ntabwo wenda nashatse akazi. కష్టం కానీ Wenda ntabwo ndi mwiza cyane mu bijyanye n'ikoranabuhanga, దీంట్లో కొట్టేస్తాలే. Ariko ndabizi nzabona akazi. Ntibwatinze, mu gitondo yaje gusaba akazi. Hari uri hano. వస్తున్నారు. CEO arahageze. Ndetse kureba CEO bose hano bararobye, ndetse CEO batwereka ni wa mukobwa w'umwana muto twabonye ushimishwa no kubona abana bishimye mu minsi yabo ya nyuma y'urupfu. ఏముంది భయ్యా? Mbega umukobwa mwiza Faust! ఆమెనే company CEO. Uriya ni CEO wacu wakimara. Yewe, urabizi ibyanga byakunda ngo mbe mbone akazi hano. ఎంతమంది? Iyo nayo ni motivation. Members వచ్చారండి. Ni bangahe baba bapurayinze? 6 members ఉన్నారు madam. Ntibajya kuri 40, ariko batandatu muri bo boherejwe na papa wawe. Yeah. Oh. Recommended candidates అందరు ముందుకు రండి. Aboherejwe na papa mwiza hano imbere. Job కావాలంట job. Abantu rwose tugiye kubona akazi. Good, now all of you get up. N'abangaba sawa, musohoke mujyana papa niwe watwohereje, musohoke. Kobwa uriya ateye ubwoba. Bayi musa. I know what Saro nyireho. Recommendation work out కాలేదు. Ibyo nkora ndabizi. Send them all. Nyamara papa niwe wabohereje. Send them all. Oya, ibyo nkora ngenda ndabizi. By one. Abandi basigaye muhereza umwe umwe, aze mukoreshe interview, muhereza akazi cyangwa se akabure. Hi madam. Hi, sit down. Bite madamu, bite? Ni byiza, icara. Madam, file. Ibi ni ibyandiko, ntabwo ari ngombwa. Sell this cream to me. Iyi ngiyi ubona ni cream, iyi cream y'incuruzi. ఊరుకోండి madam. Bisa naho ari kampani ikora ibijyanye no gucuruza produit zabo ku bantu runaka. Me cream మీకు అమ్మడం ఏంటి? ఈ company Madamu, ni gute natuma ugura ino cream? మీదైతే. Ino kampani ni iyawe, ngugurishe gute se? అబిలిటీని test చేయడానికి. Aha ngaha turashaka kumenya ubundi ufite ubushobozi bwo kuba wagurisha injuga zingana iki, ku buryo wagurisha umuntu ikintu atagishaka. Wumve, ufite ubumeni bungana iki? ఈ cream కొనుక్కోండి, చాలా బాగుంటుంది. Hello. Wabusha rwose, ihangana ugure ino cream. We Ba- mister. Balu. Njye ntabwo nitwa mister, nitwa Balu. What ever. Icyo waba uri cyose. ఇంటికి తిరుగుతూ అమ్మే soap Iyi ntabwo ari isabune detergents కాదు. cyangwa se ikindi kintu cyose gikenewe kiboneye. Cool, Mark. Umuntu asohoka agiye kugura atakibona, agapfa cyangwa akagira ikibazo. Marketing చేయడానికి. Nk'uko byari bisanzwe kera ko babivugaga mu Ide- kigo cyangwa ukireke, oya. నల్లగా అసహ్యంగా ఉన్నవారిని తెల్లగా Isoko dushaka చేస్తుందని marketing చేయాలి. Ni cya gihe uzafata umuntu, ibyo uvuze bikamuhindura ikintu cyari kibi bikagihindura cyiza kuri we. Yali. Bityo bikamukomfirima kuba yakigura. Dushaka kuzana injuga umumeni. ఆలోచించడం తప్పు కదండి, మనం TV Ibyo utekereza njye numva atari byiza, ni ukuri. పెడితే చాలు, నలుపు అంటే అసహ్యం, Iteka niyo turi kureba kuri televiziyo, తెలుపు అంటే అందం tuba tubona ko ikintu cy'umukara kiba ari kibi nyine, అని మన ariko competitor ikintu gisa neza So- iteka kiba ari cyiza. మనం అదే అబద్ధం చెప్పాలి. Ibyo rero ni ibintu biri mu matwi y'abakompetateri cyangwa se abo duhanganye nabo. మన products వాడితే Ni ibintu bagenda bakabeshya abaturage, ntabwo twabeshya nk'ibyo abo duhanganye babeshya. తెల్లగా కాదు, Mu gihe abaturage bakoresha ibikoresho byacu cyangwa se produit zacu, అందంగా మారతారని చెప్దాం. Byo ubwabyo bizajya byivugira ko ari byiza, mbese bakabona ko ari byiza, bavuga ati cyakoze bariya abantu barakora. Madam. Ibikorwa bikivugira. Stop thinking white. Mabuja. Let's think beautiful, madam. Mureke gufata gushaka gukesha ikintu kitagikeye ngo mukigire umweru, ahubwo mutekereje ku kintu cyiza n'umumaro wacyo, nicyo cyamara. Umusore hano. Superb. Wow! Caption. Umusore kurenzeho. Thank you. I appreciate the way you think. Ibyo utekereza rwose nabikunze. లో కాదు, sales head గా appoint చేస్తున్నాం. Ntabwo nshaka ko wenda bajya muri mwe bazajya bacuruza, ahubwo nagira ngo umushinge abazajya bacuruza abandi. Sasa nagira ngo mwumve amagambo hano, ati sinshaka kujya mu bacuruzi, ahubwo nagira ngo ube uhagarariye abacuruzi. Chitra. ISB candidates for that. నీ ISP Ufite undi mukandida uzajya ubikora. Candidates నా చేత ఈ Uwo cream mukandida wanyu mumwihorere, కొనిపించలేకపోయారు. kuko uwo mukandida ntabwo yabasha kuba yangurisha ino cream nka gutya nk'uko abayingurishije. I don't understand what she's మీరు Yewe. కదా, మీరు క్యాష్ ఇస్తే నేను బిల్ ఇస్తాను madam. None se bimeze bite? Mbwire, mpereza amafaranga rero, dore nakugurishije. Balu, that's Balu, ibyo ni byo bashaka. Your salary will be 12 lakhs per Kano annum. kanya umushahara wagiye kuba waba 20,000 by'amarupe. Lakhs per 20 by'amarupe. 1 lakh per month. Madam. Bivuze ngo ni 100,000 cyangwa se n'idolari cyuzuye, 1000 cy'idolari. Thank you so much, madam. Urakoze cyane. ఏమైంది? Ese bigenze bite? Middle class Madam. అసలు మీకేం తెలుసు madam? Ese nicyo uzi ku bibazo by'abakene? సరే sir madam, thank you madam. Good. Njyewe rwose nakubeshye. I'll see you Papa wanjye aribyo ntari nararangizanya nawe, ariko bisa nongeye kuba nabirangiza. tomorrow. Of course. Oya, saa tuzahura ejo. Rebe we n'amapera ngo nameranye neza, ariko bisa n'ibintu bigiye kugenda neza. Burya mu rugo ngo iyo utehembwa agatubutse, usanga umwana yitwa papa. Cosmetic కంపెనీలో. Akazi nakabonye muri cosmetic company. రేపటి నుంచి వంట మనిషిని పెట్టుకోవే, జీతం నేను ఇస్తా. Wewe ejo rero ugenda uteke, nzajya mwishyura ku mushahara wanjye. Warebye umwana wanjye, uyu niwe mwana. Ababyeyi nabo bakunda abana bahembwa. ఆ చిన్న కొడుకే నన్ను బాగా చూసుకుంటాడని అయ్యో. Narakubwiye ngo umwana wawe muto azagera twiteho twese. ఒకరు డాక్టరు, ఇంకొకరు police. Umwe ni umupolisi, undi ni umuganga, ariko ntacyo bajya batumarira. Umve hano, byatinze mu gitondo yewe. Job కి. Nyakubahwa se yagiye mu kazi, aracya arimo aritegura. పని Okay. పనిగా. Yajya mu kazi rero. కొత్త బట్టలు తెచ్చు. Tuno 10,000 utuma twitwaza ajya kugura imyenda, bitazaba bikurusha. అడగా. Ah, imyenda yayiguze wiki yavanye amafaranga. Padmanabham బాబు గారికి Hari mister, hari umugabo watugurisha amafaranga 40,000 hafi 40,000. ఇవ్వాలమ్మా అని Aravuga ati abigurishe Mr Babu. ఇచ్చి వెళ్ళారు, వాటితో తెచ్చుకున్నాడు. Twaguze imyenda nyine. నన్ను ఒక మాట అడగాలిగా. Kutambajije, oh. బాబు guarantee. Harya niwe Mr Babu mugabo wa yo, uzi ko ari byo di mba narabyibagiwe. అంటే మన బాబు Iyo bavuze Babu rero, అనుకున్నాను. ఆహా. mba ntekereza ko bari kuvuga Balu. నా ఇన్నేళ్ల మీలాంటి Mu myaka tumeranye ahangaha nkora akazi karenza, దొంగల్ని నేను ఎప్పుడు చూడలేదు. nkora akazi karenza ko nkuhereza. Sasa amagambo. అనుకున్నాను. Oh, ehe. ఇన్నేళ్ల సర్వీస్ లో మీలాంటి Imyaka myinshi maze nkora kano kazi, దొంగల్ని నేను ni ubwa mbere mbonye umutubuzi wa mbere w'umugore urenze abandi. Araje sasa uwo bitaga umunebwe utagira akazi, uwo bitaga ikigoryi, batangira nyamwita boss. Yagiye mu kazi ahembwa menshi gatubutse kubarusha. Rebe uretse kugenda. ఏమైనా బుద్ధి ఉందా నీకు? ఆ ప్యాంట్ ఏంటి? Hasa ntari gutekereza, reba iyo pantaro wambaye. ఒక కొమరం భీముని కొట్టినప్పుడు కూడా ఇంత చిరగలేదు కదరా. Kabone nibwo wanyuze mu mahwa, ntabwo amahwa yashanyura ipantaro bingana gutyo, musore. నువ్వు తెచ్చుకుంటూ Papa. 100కి 2 మీటర్లు అది Rwose ikintu cya mbere iyo tugiye kugura ikintu ntabwo tureba కొన్నప్పుడు బ్లూ uburyo kimezemo. గా వాష్ చేసినప్పుడు స్కై బ్లూ గా మారుతుంది. Reba biriya byayo mugenda kugura byamagaze biri aho ngaho, iyo ukimesheje cyari ubururu gihinduka umweru w'ubururu. ఆ మెటీరియల్ కాదు ఇది. కొన్ని వందల మంది Twebwe rero byacu ntabwo ari uko bimeze. Technicians and some Twebwe biba byarakozwe abatekinisiye nk'100 designers దారం n'abadizayina barenze, దారం పట్టుకుని డిజైన్ చేసిన ndetse n'ibikoresho n'imyambaro twambara ibikozemo ni caguwa. Material ఇది. Hi. Branded. Ntabwo twatibara, iyi ni brand papa, iyi ni style. పడతాడంటావా? Uriya mwana abona azakurara. వాళ్ళు Wetegereza. మంది పనిచేస్తారు. Uriya mwana rwose azahereza abantu barenze 100 akazi. ఈడు వాళ్ళే పని Uriya mwana ntabwo azigera abona akazi, చేయాలి. Ntabwo azigera ahereza abandi akazi, ahubwo bazamukoresha ari we. Tuve hano, reka tuve hano, reka hano mwihangane akantu ka giripe bisa naho hano bikoresha abana. Umwana ageze hano yemennye umuzigo hanze. We kigoryi, ubituye hasi. నొప్పిగా ఉందన్నా. Akaboko kari kari kundya. వద్దున్నా. Kubyikora byari byananiye, akandi kakoraga iki se? వద్దన్నా. Akandi kakomeretse. We kigoryi we. వద్దన్నా. Eh, ikigoryi, subira se, terura terura, agiye gukubita uyu baramufata. We urinde. పిల్లలతో పని చేయించడమే తప్పు, అలాంటిది కొట్టడం ఏంట్రా? Rero ni iki gituma ukoresha abana? ముందు సారీ చెప్పు. Musaba imbabazi uno mwana, uzi uwo ndi we? I can pay. Ibyo simbyitewe, saba imbabazi, saba imbabazi. Umwana aramukanda, mwana muto mbabarira. లోపల పెట్టు. Sawa, terura uwo muzigo usubizemo hejuru se, rebe sori hano. Vasu అన్నా. Mwana yitwa ngo iki? Yitwa Vaso. మళ్ళీ పనికా అన్నా? Ese waza tukajyana? Oya, nsubiye mu kazi. ఏమైనా తిన్నావా? Wariye se? Oya. Rebe yari hano, filime iracyatangira. Ayese Adike Shava. Good morning. Mabuja, bite, igitondo cyiza. జీన్సా? Eh, ku munsi wa kabiri wambaye ikoboyi se shorts pyjamas ఇలా. N'agashati kari aho gato. అదేం లేదు madam, ఉద్యోగం వచ్చిందని. Ntabwo ari uko bimeze, mabuja. కొత్త బట్టలు Urabona కొనుక్కున్నా. nyine nabonye akazi, ndangije njya kugura utwenda dushyashya. Waguze iyi ngiyi se? మీ దగ్గర దాచేదేమని చెప్పండి. Ese ubu nkwishe iki? Kuko mabuja ntacyo naguhisha. ఏదో పట్టేసినట్టు ఫీవరిష్ గా ఒకలాగా ఉంటుంది madam. Iyo nambaye iriya nifomo yanyu, madam, mpinda umuriro, మాత్రం nkarwara, mera nabi, ndwara Permission. ndwara allergie. ఇచ్చాను madam. Mabuja, wambaye agahushya nkajya nambara imyenda yanjye nk'isanzwe nambaraga. Please madam. Ndakwikinze, mfasha mfasha. నాకు ఓకే, ఆ రాహుల్ రచ్చ చేసి Nibyo, ntacyo bintwaye. చూసుకో. Ariko Rahura araza kubigiraho ikibazo. నెల madam. Ibya Rahura nzamwitaho, ntugire ikibazo. Reba hano, uriya ni inshuti yanjye. Bite bite? ఏం చదువుతున్నావు? Ese uriga, wiga iki? మీరు చదవట్లేదండి మనకు. Nama ntabwo yiga, akorana muri kampani yanjye. Muri kampani yanjye se we? Hero అనుకుంటున్నావా? Amategeko ya kampani ngaho urayazi? దీని గురించి Uragiye kuri intwari. భయ్యా. N'ibijyanye n'imyenda yambaye se? తీసుకున్నా. Nasabye uruhushya mabuja, ariko Rangareddy మనిషిని కొట్టావా? He's one of the biggest wakubise umusore wa George Baneti. Suppliers of my cover. Ni ikosa rihambe, kandi George Baneti ni umwe mu masupplier bacu cyangwa se Come. mu bashoramari twagiraga aha ngaha. We uretse. Balu, ఎందుకు కొట్టావు? Madam. Bari kuki yamukubise? వాడితో పని చేపిస్తున్నాను madam. Madamu, ureba aba basore nibo bakoresha uriya mwana mutoya. What? Wiki? Child labour encourage Mukoresha abana bato mukanakubita. చేసే వెండర్స్ నుంచి మనం Kuki murangura ibikoresho ku muntu ukoresha abana bato nk'aba ngaba? Materials తీసుకోవడం ఏంటి? He? Change the vendor. అది నా Ubundi isi muri rusange ntabwo yemera ko umwana uri munsi y'imyaka 18 ajya mu kazi. చేతిలో లేదు. Eh? It's your father's concern. Ibi ngibi ntabwo ari biri mu biganza byanjye. Sure, Ibi ni papa wawe ubizi. Doctor. Byanga byakunze kurwana na papa wawe. Company and you can leave. Iyi ni kampani yanjye, nta wundi muntu nyirawe tuyifatanyije. Byanga byakunda irukana abo baginga gukoresha abana, sizongeye gukorana nabo. Hebe kobwa yirukanye మనకి రేపు abasapura cyangwa se abashoramari. ఇన్వెస్ట్మెంట్ ready అవ్వాలి. అక్కడ ఎవరినైనా Ejo ni umunsi wo guhura n'abashoramari, Madam. ndagira ngo witegure, hitegura urebe Adike Shava rwo tubona. నా చక్ర Natsu. చీర అర్థం. Hamagara Chatrapati. Hebe Chatrapati ninde? నుంచి తీసేస్తాను. Muvandimwe. ఈ ఇంకోసారి Ugomba guhita wirukana byihuta igitaraganya. జరిగితే నేనే హైదరాబాద్ Nasoma muri rino somo, వస్తా. njyewe ubwanjye nziza muri Hyderabad. Future లో ఇలా Umva hakuno sasa bisa naho Mansur yahamagaye witwa Chatrapani. Chatrapani ninde? Muvandimwe, ఉద్యోగంలో నుంచి ngiye guhita mwirukana igitaraganya kavuye iwacu. జరిగితే నేనే హైదరాబాద్ Yongeye gusubiramo iri kosa, వస్తా. njyewe ubwanjye nziza muri Hyderabad. Future లో Ibi ntabwo bizigera biba, muvandimwe, ndagusezeranya. ఓకేనా? Ndabizi ntabwo bizigera biba. Ibi hano. Chitra. Chitra, he. నేను రికమెండ్ చేసిన క్యాండిడేట్ ని నువ్వు వద్దన్నావు. Gute wirukanye abakandida bacu? Gute wirukanye umwe mu bashoramari bacu? Ibyo tubireke. నేను ఒకడిని మార్కెటింగ్ హెడ్ గా చేశావు, అది వదిలే. Ikindi, wahaye umuntu akazi atagombaga gufata. Ibi nabyo tubireke. Reddy విషయంలో మాత్రం నువ్వు ఇన్వాల్వ్ అవ్వకు. Ikindi, wamana, ntuzongere kujya mu bibazo bya George Baneti. చిత్ర. Ariko abakoresha abana, oya. తెలియనట్టు. Igihe nk'imubyi nk'aho nta na kimwe wabonye. Behave like an entrepreneur. Wari umushoramari, ugomba kwitwara nk'abashoramari, ibyo urabyumva? Da. Ibyo bavuga ngo koresha abana wese uri leta cyangwa uriya miryango iharanira uburenganzira bw'abana. Rero hano ikigabo kirakanganye, aho cyituriye za Mageragere kirategeka abari mu mujyi bagakora. Rebe ikigabo hano kwereka hano umugabo w'umwarimu we wigisha hano yabonye umugabo yikangamo, ndetse umugabo yigishaga abana dore ko biga arabwa iterambere mu Buhinde barigezeho ejo bundi. జీతం తీసుకోరా అంటే Nabwiye ngo wicare Dalse. ukusanye umushahara, ureke gukomeza uhagaze aha ngaha uvuga amafuti, wigisha ibintu bitari ngombwa. ఏం చెప్పినాడు పంతులు నీకు? Ese mwarimu yababwiye ngo iki? Mwarimu yatubwiye ngo మనం బతకొచ్చు. iyo wize ufasha n'abandi kubaho kandi nawe ukabaho. ఆ? Hey! Yeah, hey! Rebe! Ikigo kiri hano ntampuwe bakishe George Baneti. Rebe kiva ku mugabo wanga ko abarimu bigisha abana, kiva ku mugabo wanga ishuri ndetse n'abaribamo, ni George Baneti. ఇది బతికించు. Ngaho uno mugabo mugarure mu buzima, mugarure, mugarure. Sir. Mwarimu. అందరూ నీకు అబద్ధాలు చెప్తుంటారు. Ibintu byose bakubwiye barakubeshye. Ishuri ntabwo ariryo ritanga ubuzima. పక్క పక్కన పెట్టి క్వారీకొచ్చి Ahubwo ibi ngibi bijuguye mu kimoteri, uze ujye gucukura amabuye, ufate ibasiketi cyangwa se ufate igitebo uze ujye gucukura amabuye, nibwo uzabasha kubaho kandi ugakira. Umva ikigabo ariko ati ishuri ntabwo ariryo ritanga ubuzima, ahubwo akazi ko gucukura amabuye niko gatanga ubuzima. आपने We'll let you know at the earliest. Yeah. Rebe. Wish you good luck. Thank you. Wishfuriza amahirwe mashya. Bye. Bye. Rebe yaje hano Chitra mabusha yaje hano. Yaje hano yataye umutwe mabusha, reba uko amuhaye. Balu, this is exactly what I needed. Baru wabwiye n'ikigo cyane cyane. మీకేం కావాలో? Ninde se ukuzi cyane kurusha uko nkuzi, mabusha? Balu, నువ్వు అందరినీ Baru. ఇలాగే చూపి Ese buri muntu wese umwitaho nk'uko unyitaho? అదండి. Ah, ntabwo ari buri umwe. అప్పుడప్పుడు మా అమ్మ. Njya mbikorera mama wawe, ariko kuri mama wanjye, ariko kuri inshuro niwe mbikoreye. Madam, మీరు లోపల ఇచ్చిన ప్రెజెంటేషన్ కి ఇన్వెస్టర్స్ ఫ్లాట్ అంట. Madamu, mabusha, numvisha abashoramari bavuga ko babemeje. Deal final అవ్వని మా నాన్న సంగతి చెప్తా. Reka mbanza ndangize ino deal, papa wanjye nzamwereka icyo nshaka gukora. తిడితే పడాలా? Kubera iki? నువ్వు ఈ గా Kuki se bashaka ko numva ibyo ashaka kumbwira gusa? అర్థం చేసుకోమంటే ఆ గా Ashaka ngo nsingirwe nkingirwe mbonye wese. చేసుకోవాలా? నేనా? Ashaka kunzana indogo biri aho ngaho yese. Njyewe se? Oya, ntabwo ari wowe. Madam, ఇంతకీ ఆ గాడి ఎవరండి? None se ubundi mbwira, indogobe uvuga yari iyihe? ఆ రాహుల్. Rahul wiki? మీకు వాడంటే ఇష్టం. Agira inkuru. చిచ్చి. Ntabwo umukunda se, habe na gato. కానీ మేడం, Madamu, లో మీ ఇద్దరికి పెళ్ళి ఉన్నారండి. Buri umwe muri office azi neza ko na Rahul mugiye kuba mwashyingirwana. ఏం కాదు. Kiriya kigo reka. మీరు స్ప్రెడ్ చేయొచ్చు అనమాట. Nakagombye kubibwira abantu bakwirakwiza kino gihuha mu gihe cyo kunywa icyayi, nkababwira ko Rahul burya yikira. Ah, iki ntacyo. ఇప్పుడు మీరు సింగిల్ Dore se mbwira, uri single? ఏమైనా పరిచయం చేస్తావా? Ari ushaka kumuzana wese? ఏదైనా పెడతాం కానీ అట్లాంటి ఎవరి పనులు మాత్రం చేయనండి. Rwose njye nafata n'uruti rwanjye nkarukoza muri socket cyangwa se muri prise, nashaka nkashya, ariko basi nkagukorera icyo ushaka gukora, ati nkaguha ibyo ushaka cyangwa nkaguha ibyo ukeneye. రారా. Ah, Sultan, ngwino hano. ఒరే, ఇక్కడికి ఎందుకు వచ్చావురా? Kuki waje hano? అంటే ఫుల్ బాటిల్ అంత ఉంటది. Ntamukinge mbwiye ko kiri hano aba uyu ni umunsi wa gatatu. దరిద్రం బయట మూడు రోజులు అయింది. Ndimo ndi gukora rwose, meze neza. Madam, నా ఫ్రెండ్. Ya nteruro y'umwijima narayisezeye, cyangwa se cyagihe cya gika cy'umwijima nagisezeye. Uyu ni inshuti yanjye, mabuja. ఎవరిని పరిచయం చేయనన్నా? అబ్బే, ఈడా ఈడు పుట్టుతుంది. Ahantu hose ujya kumuzana we, oya. సొంతనే. Uyu nguyu ni umuvandimwe wawe, ni umuvandimwe wawe, ni umuvandimwe wawe. Eh. వీడికి నేను చిన్నప్పటి నుంచి best friend. Uyu ni inshuti yanjye kuva kera twavuka rwose turi abana twarakinanye. కదా ఇక్కడికి ఎందుకు రమ్మన్నా Gatsata niho hantu twakuriye buriya niho hantu hacu. తెలుసా బిల్లు కట్టాక Ese abazi impamvu nakutumye naguhamagaye ngo uzanga? Urambwiye ngo nze nishyure. Umukobwa kureba kumbi se aragura akishyura abandi. కాదు కాదు. Oya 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 pani ibyo. Sudha Suda Suda. 1 minute. Mabuja mu munota umwe mbanze mvugishe Suda ashaka kunsebya wenya munini. ఇందాక దారిలో వస్తూ భారం చూశాను 1+1 offer నడుస్తుంది. Mane hari ahantu nabonye akabari keza. Ndagiye ngo tujye kujya kunyweramo mwana sibyo? బావా ఆ వన్ కొనుక్కో +1 నేను తాగేస్తా. Urabizi njye rwose niba ari icyo kunywa uza kukinzanira ntabwo ndajya muri ako kabari. Kera. Isana ribi. Ngo nsezeranye. నాకు 1,00,000 రూపాయలు శాలరీ రా. Mwana urabizi umushahara wanjye ni hafi $1000. ఇట్లాంటివి Biki? 10-15 జరుగుతూ ఉంటాయి. Ubwo rero gufata amafaranga yawe nkakwishyura si ikibazo mwana. దో Bisa nkaho muri midene. ఎన్ని అవమానాలు ఎదురైనా ఆ పని Mwana uko byaba bimeze kose ko wansabye kose naragupfukamira ndi kubyumva rwose. వాళ్ళ పొల్యూషన్కి వెళ్ళి జాబ్ మాత్రం వదలబాకరా. ఓకే రా. Ntuzave muri ako kazi ko bazagusabya kose bazagucira umaso ako kazi ntusakavemo kaguhemba amafaranga na gutya. అలా friend Mvane, అయితే inshuti yanjye uyu munsi ifite isabukuru. నన్ను కొంచెం డ్రాప్ చేయి. Ese wanjyanye muri iyo nshuti yanjye? వాడిదే bike happy journey. Rwose iriya niyo moto ye. Ese urugendo rwiza urugendo ruhire. Umusore yaje hano ahereze mabuja we. మెట్రోలో పోవడానికి డబ్బులు Samari sana amafaranga naza gutanga mu igaraje mwana. Umve? అరే నా దగ్గర కూడా లేవురా. Nta mafaranga mfite mwana. Ariko ngenda afite. Oya uyamuha mabuja. మెట్రోకి వెళ్ళి నా పేరు Wewe ikintu kimwe ukora cyonyine. Ticket disco. Gera ujye hamwe bacuruza amamodoka amamoto. Okay bye. Babwire izina ryanjye. Okay. Biraza kuba birangije naba nishyuye. Sawa. Harya Musa urambiye ngo njyaho ngo mvuge izina ryawe. Byatinze hano. ఒక్క నిమిషం ఆగు. Papa ngende birambiwe. Buretse baru. Patibi yambwiye yuko uzaza none ntabwo bishaka. Nagutegereje mu rugo umunsi wose. Papa nshaka kumara igihe cy'isabukuru hamwe nawe turi kumwe. Nturi kwitonganya wumve. Ese papa nta nubwo ujya wibuka isabukuru yanjye iba ryari? Koko? మీరు నాతో గడిపింది 11 రోజులైనా. Papa mu gihe cy'umwaka tumarana iminsi 11 gusa. నెలకు ఒక్క రోజు కూడా కాదు. Bivuze ngo mu minsi 11 mu gihe cy'umwaka basi nta n'umunsi umwe tumarana ku mbese ugeze mu kwezi nta n'umunsi umwe tumarana. Muzi neza ko umwaka ugira amezi 12 umunsi 11 mbese n'amezi 11 ntabwo umwaka wakuzura. ఇప్పుడు కూడా ఏదో పని మీదే వచ్చుంటావు నా కోసం. Papa ndabizi ko wansuye aha ngaha waje mu bya business ntabwo ari byo waje gusura. అమ్మ చనిపోయినప్పుడే నేను చనిపోయి ఉంటే బా. Papa nakifuje nakabaye narapfanye na mama wo kugira ngo mbeho gutya. నాన్న హ్యాపీ బర్త్డే అండి. Isabukuru nziza mabuja. Wowe surinde. Ndakohereje. Sir చెప్పలేదా? Nyakubahwa ntabwo wabimubwiye. పోతారేంటి సార్ చెప్పండి. Kuki utunguwe simubwire. నెల రోజుల నుంచి Igitekerezo kimeni. వస్తుందా రాదా వస్తుందా రాదా అని ఒకటే. Ukwezi gushize papa araduhamagara tubwira ngo muri uku kwezi uzagira isabukuru. Ahubwo muhagereye igihe. మధ్యాహ్నం ఫోన్ చేసి చెప్పాను కదా సార్. Uribuka ko cyagiye wahamagaye ikigoroba? Always on time Twebwe sir. rwose twe dutanga మీరు తీసుకోండి మేడం. impano. Akira impano. Rebe yaje giza bamwe bagurisha impano. కూడా ఎందుకు విష్ చేయలేదు నాన్న? Papa none kuki utanyifurije isabukuru? Surprise. Nayo yari surprise kuko iyi ari surprise. ఇందులో ఏముంది నాన్న? Neza papa harimo iki? Surprise అండి. Icyo nacyo ni surprise biri muri surprise papa ntabyo azi. Ahubwo we fungura. ఏ చిత్ర రా. Kirano yarinje. Birthday. Isabukuru nziza. నమస్తే. Barumiwe isabukuru. బాగుండమ్మా. Muraho onkre muraho. లోపలికి వెళ్దాం. Kwinjira tukitata. Ni bashuti. Muzehe abonye umumeni. చాలా నుండి నా బిడ్డ మొహం Iminota 10 ishize. చూసే కైతాడలేదు నాకు. Kureba mu maso ubwo bwagira ngo byashobokaga. ఆ మాట ఏది? Ariko uzanye igikarito ukivugiraho n'ibindi bintu ntibuka. None ubwo bwagira mbabari. చెప్పు. Wa musore urinde. నేను ఆ మేడం దగ్గర పనిచేస్తాను సార్. Ngiye nkorana na mabuja. తను మీ ఇద్దరు కూడా Nyine nari namutumiye. ఆపాలని ఆవిడ తెచ్చిన గిఫ్ట్ Kandi nashaka ko situation iza kuba imeze neza mu gihe aho tugiye. ఇదని చెప్పి ఇచ్చేసింది Ndangije mfata impano nari kuba twari guhereza Chitra. Sir. మంచి సాయమే చేసి Tuyiti yawe. Wa mwana ukoze akazi keza uramfashije. నాకు నీకేదో ఒకటి చేయాలనిపిస్తాను. Nange nagira ngo nzagire ikintu ngukorera nk'icyo nkoreye. అయ్యో. Tujye gusangira. Oya. Ladies ముందు తాగను sir. Jye sinjya nywa hari hafi hano hari abakobwa. ఇంకో Kubera iki se? నిజంగా తాగేసిలో ఉన్నా సార్. Ahubwo uzampamagare uri utaha wagiye nk'ahantu hatwika tujye gusangira. నీ నంబర్ ఇచ్చిపో. Ngomereza nimero yawe. ఇదిగోండి sir balloon feel చేశాను. Jye banyita Balu. మీ అమ్మా నాయనల కంటే Wa mwana nkubwira ikintu kimwe. ముందు ఫోన్ చేయాలా? Mbere yuko uhamagara ababyeyi bawe hari ikintu ukeneye uzabanza umpamagare. Nzaba ntegereje. Disi igisore cyana cyiza cyafashe muzehe abasha kuvugana neza ndetse n'umukobwa we. వాడు చూడండి ఏం చేస్తున్నాడు. Reba ukuntu ameze we. అన్ని చెవిలో కోరిక. We ongorera iyo mana mu matwi yayo, ibwira icyo ushaka, iraza kukumva. చెప్పేసానే. Nayongoreye. ఏమైనా ఇస్తాడేమో. Ahubwo ntegereje ko isubiza ibyo nayibajije. Akiri aho barakwereka wa mukobwa mwiza twabonye bita Chitra, akaba ariwo CEO wa cosmetic madam. company, yaje hano ngo hi Balu. మీరేంటి? Mabuja, bita Baru, icyo uje hano? ఇదన్నా central jail అంటారు, తప్పు చేసిన మాత్రం రాడు. Erega iyi ngiyi ni gereza centrale kandi No. Centrale ijyamo abanyabyaha gusa. Ibigo rya leta ryamubwiye. Umve. Madam, hi madam. Mabuja. Hi Balu. Bite Baru? ఏంటి ఇక్కడ? Kuki uje aha ngaha gutaza? ఇదన్నా central jail Iyi ni gereza centrale kandi centrale ijyamo abanyabyaha gusa. చేయడానికి వచ్చా. Rata naje gusaba imigisha hano. అమ్మాయి. నేను వీళ్ళ కంపెనీలోనే పని Uyu mukobwa ari nde se? చేస్తున్నానే. Uyu nguyu niwe nkora muri kampani yabo, serious sekerayo. అలా ఉంది. Wa mukobwa usa neza. మా Witwa nde? Chitra. నీకు పెళ్ళైందా? Ese warashyingiwe? Yego, Oya. Aunty. Oya. ఎవరినైనా ప్రేమిస్తున్నావా? Ese ufite umuntu mukundana? Oya. నీ పెళ్లి చేసుకుంటావా? Ese washyingirwa umuhungu wanjye? Barikanga. అడిగేసింది. కట్టమస్తలి. Gute yavuga ibintu nka biriya? తెలీదారా? Iteka nyine mama bazi ikiri mu muhungu, mu mutima w'umuhungu. చాలా మంచివాడమ్మా, మంచి అందగాడు. Umuhungu wanjye ni umwana mwiza, ni bogare. అలవాటు కూడా లేదు. Nta nubwo ajya agira imico mibi. Mwana, nta n'urukundo rwa mama ariko nakagize. నిన్ను బాగా చూసుకుంటాడమ్మా. Kandi nanjye ubwanjye nzakwitaho, nawe ubwo azakwitaho. నెలకి 2 లక్షలు సంపాదిస్తున్నాడు. Akorera hafi akorera amadolari 2 ku kwezi. నీ బొంద, జీతం ఇచ్చానికి Ubwo ni 40,000 by'amarupe. అబద్ధం చెప్తున్నా. ఇంగ్లీష్ కూడా చాలా బాగా మాట్లాడతాడు. Avuga icyongereza neza cyane kurusha. ఇక్కడే sunshine hospital Ni umuganga, akora hano mu bitaro bya Sunshine. మీ అన్నకే. Ntago rero yavugaga wa muginga we, yavugaga muvandimwe wawe mama. ఎంత వచ్చి Ngwino nkubwire, ngwino nkubwire, ngwino nkubwire, ngwino nkubwire. Wicaranye wa mwana we. Person మారిపోతే నేను అమ్మాయి ప్రేమించుకున్నాను. Mama, wihindure umubano wanjye uri hagati natwe twembi. నువ్వు అబద్ధం Ceceka se. చెప్తున్నావు. అద్దె లేదు. Ntabwo ibyo mbwira nabyizera. నేనే ప్రేమిస్తా. Mama, njye n'uriya mukobwa turakundana. నువ్వు అమ్మాయితో చెప్పావా? ఇందాక నంది Ese warabimubwiye? చెప్పాను. Yigeze kubwira ko agukunda se? చాచా, నేను వెళ్ళి మాట్లాడతా. ఏంటి నువ్వు మాట్లాడి? Areka agende mvugane nawe. Mama, oya, mureke mama. Mura sasa mama ashaka gushyingira uriya mukobwa Chitra, akamushyingira umuhungu we mukuru wa Balu w'umuganga. సీమకి factory దేనికి చూస్తున్నా. Barakwerekana ibyatinze, Balu na mushiti we baratumiwe basangiye na muzehe. అబ్బా. మీరు పెడుతున్నారా Niba sir? nashaka kuba nashinga uruganda hano hafi, none se ugiye kurushinga? Oya. అబ్బా. జపానోడు పెట్టనీకి చూస్తున్నాడు. Hari undi mugabo సీమలో స్థలం witwa Japan wagerageje kuba yarushinga, ariko nabyo byaranze. ఉన్నదని చెప్పి నీకొచ్చిన. ఓ. 7,000 మంది దాకా ఉపాధి దొరుకుతా. Naje kumubwira ko rwose ahantu haramutse hashinze uruganda byagenda neza kurusha ko byatanga akazi ku bantu bagera ku 7,000. అంటే దగ్గర దగ్గర 30,000 మంది ఆకలి తీరుతారు. Bivuze ngo hafi abantu 30,000 ntabwo bazongera kugira inzara y'ikibazo cy'amafaranga. నా కళ్ళకు మీరు కనిపిస్తున్నారు అంతే. Rero rwose kuri njye numva ari byiza pe aho gukora uwo mushinga. కానీ Nanjye అడ్డం ibyo gushaka gukora wenda ngo mubwire azashinga uruganda aha ngaha. కొడతాంటారు. ఎవరు sir? Ariko hari icyitambitse. Uwo ninde witambitse? Ve musore arimo araganira n'abasore hano. Singareddy బాగా మూర్ఖుడు. Uwitwa George Maneti అన్ని విస్తరిస్తూ చుట్టూ niwe muntu witambitse aha ngaha. ఉన్న భూములన్నీ Ni umwe mu bantu baguye ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. ఆక్రమిస్తున్నాడు. చివరికి Yaragiye yataka ndetse akaba n'ubwo butaka bwose. ప్రభుత్వం ఫ్యాక్టరీకి కేటాయించిన Iyo baragenda ararengera, afata ubutaka bwa guverinoma, స్థలం వరకు వచ్చేసినాడు. Nabwo abushyira mu nganda ze. Complaint చేస్తే నువ్వు Nanjye no kuba minisitiri gutanga ikirego. ప్రతి దాటి ఆక్రమించిన Ibyo usaba rwose ngo tugusubize ubutaka. కనులు గుడి మీద ఎంక్వైరీ చేయమని Ubutaka bwafashwe, ngo ubutaka wafashe ngo bashaka kubusubiza. ఒక పెద్ద పుస్తకం రాసి పంపించాడు. Ndetse afite igitabo kinini aha ngaha kivuga ku bijyanye n'amakosa yagiye ukora. Me MLA Ndetse kandi uwo nguwo nta wundi n'ushinzwe ubutaka. వీడు నా బావమరిది. Uyu nguyu ni muramu wanjye. గనులు వీడి పేరు మీద రాసే. Ndagira ngo ibintu byawe byose ufite ubitange bijye mu mazina y'imitungo yawe yose ufite bijye mu mazina ye. సంపాదించింది చాలు. Wakoze ibihagije. Hebe here hano, hebe haje kwa minisitiri w'ubutaka. గనులు hano వచ్చినాడని వాళ్ళ బావమరిదిని నిలువున asanga uwitwaga muramu we yacitsemo ibice bibiri. చీల్చి పడుకోబెట్టేసి. Bitewe n'uko minisitiri w'ubutaka yijaritse muri bizinesi z'uwo mugabo muri ibyo birombe, baje kumucamo ibice bibiri. వాడు మనిషే కాదు sir. Nese uwo muntu si umuntu ra? వేసేద్దాం. Natwe tumwice, iki cyumva nabi. Sir. Reka tumwice wa. శత్రువు నా ఇంటల్లుడే. Ikibazo, umwanzi wanjye ni umukwe wanjye. మార్చుకోవాలే గాని. Bityo rero ntabwo namwica. Wowe! హాయమ్మి ఓడు పెట్టే హింసని ఓర్సలేక Umukobwa muvandimwe wanjye ప్రతి తూరి గాయాలతో utotezwa no gukubitwa, గడప తొక్కేది. Yanze kubyihanganira, araza yakomeretse, aza kundeba. చిన్నాయన Oncle ari byabaye byiza bite? నిన్నే అడిగేది. Oya, oncle ari he? కొట్టు దగ్గర. Oncle ari muri shop haje hano. అమ్మ పార్వతి. Byageze bite, Privati? నిన్నట్టు కొత్తగా అడుగుతావేంది చిన్నాయన? Nta gihashya gihari, wowe nawe urabizi, umugabo wanjye ni umunyabyaha, kumuhagarika byarakunaniye. నన్ను ఎట్ట ఇడికి కొట్టు Uri kugerageje kumuhagarika, ahubwo birangira ari wowe uhagaritse. పంపిస్తాడని తెలీదా? Ese wabuze uburyo nkubitwamo agira ngo amatirize? Basi nza nkubwire wemere ibintu uve ku izima. నీ చేతులతోనే తాళిబొట్టు కట్టించిన. Waramunkingiye, sibyo? నా బొట్టు తుడిసేకి అయ్యేది లేదని నాకు తెలుసు. Ndabizi, niyo mpamvu kumwica byakunaniye. నాయనా, నా పెనిమిటెట్టే బాధల్ని పంట కింద నమిలి భరించినావు. Ariko njye itotezwa ryanjye n'umugabo wanjye ahora anoteza buri munsi, ndabirambiwe. వాడే తెచ్చి ugiye kumurega wose కాడ పెట్టేసి పోయినా araza akankubita, agashyira ibyandiko aha ngaha, akambwira ngo ibyo byandiko nibikusanyire. చిన్నాయనా. Ese waretse biriya birombe byonyine ukamureka akicukura uko ashaka? ఇంకో తూరి దెబ్బలతో ఈడికొచ్చావు. Nta mbaraga mfite zo kongera kugaruka aha ngaha buri munsi. ఇక నాకు లేదు. Ngaruka mfite ibisebe n'inkovu. Wumve ibyo ari kutuganirira. చూసి ఊరికి Ubwo nabonaga amarira ye arimo ararira, ఊరికే ఉండిపోయిన byamatije gusubira inyuma. ఒక ఆడపిల్లని అడ్డం పెట్టుకుని అలా ఆడిస్తుంటే None se umuginga akoresha umugore we nk'ingabo ye imukingira? మీరు ఆడుతున్నారా? Noneho umugore akaza akavuga ibyo avuze, nawe ukabyemera. Umuginga akoresha umugabo we ingabo imukingira, bigatuma abyina imbyino mubyina injyana yahisemo. Hi? నాకు కొంచెం Uri no kubyina injyana umuntu yaririmbye utabishaka. తగ్గి కనిపిస్తున్నారు sir. Urabizi, uko nakubonagamo bitangiye kugabanuka. Nakubonaga ari umugabo w'igitangaza ushaka byinshi byiza ku baturage, ariko ntangiye kugutakaza icyizere. Urabizi, ikintu wica umukinga. Oya, araseka, aramumeneka. ఏంటి sir? Iki gitumye usekara? తప్ప Ibyo byibagirwe. చేయండి. Uravuga iki ngo ntibibagirwe? Mbere ushinga hano. మాట Mama wanjye yarambwiye ngo ఇవ్వకరా ఇస్తే తప్పకరా అని. Ntuzigere uhereza ijambo umuntu, cyangwa ntuzagira ikintu usezeranya umuntu hanyuma ngo ukinanirwe, cyangwa se ijambo nturisohoze. పెట్టుకోండి. Kandi iki kintu kibuka. అల్లుడొచ్చినా ఎదురుగా యముడొచ్చినా పాసం ప్రాణం Uzareka uwo mukobwa yitambike mu nzira zanjye, తీస్తున్నా azamenya ko ari ku izuru ry'urupfu, kandi iryo zuru ry'urupfu ni njyewe. మీ సమస్య ఏదైనా తీరుస్తానని. Ikibazo cyose uzaba ufite, njye nzagikemura nagusezeranye. Hey, uwo munsi atanga isezerano, inkuba zarakubise. Hey, mama we, uyu musore ni gatiki tururi. Uwo munsi inkuba zarakubise. Kwereka hano hari umwana muto uri hano. కదూ. Mwana wanjye, urasa neza. గీత, అమ్మగారి కాళ్ళకి దండం పెట్టు. Geta, ntusabe imigisha, oya. ఇదే నేర్పిస్తున్నావా దీన్ని? Ibi ngibi bigishira umwana wawe se? నువ్వు వెళ్ళు. Mwana wanjye, yenda nari birata bireke. Uyu yari hano. పెద్ద గీత. Ah, isabukuru nziza, Geta. Mama, akira hano. వారికి thanks చెప్పమ్మా. సరే sir. Shimira, oya, nta mpamvu yo kunshimira. Yamukozeho arababara. Byagenze bite? Uri kumbabaza, muvandi. ఎక్కైనా గిచ్చుతారన్నా. School మానేయడానికి Nyine mwarimu yankubise nta mpamvu, arantunika. ఒక సాకు చెప్తూనే ఉంటదయ్యా. Data ngo ko yari yasibye ishuri, సరే అమ్మా. barangije baramukubita. అట్లా మార్చు సరిపోతే ఇంకోటి Mama, mujyane mu nzu, ngende umwambike iyo myenda, తీసుకొస్తా. సరే. Urebe ko ibyo muguriye bimubera, n'ibitamubera ndabisubiza ku isoko, nta ribi. Ndabisubiza kwa Starboy Design, kwa Alison Shop. Abantu bari Gahanga, మనిషా పశువా? Abashaka kwambara ibyangwe, abantu bameze neza muri iyi minsi, babazaniye Alison Shop hano hafi na Rubisi, neza neza cyane hari Gahanga. పశువా? Uriya ni umuntu cyane inyamaswa. కామ కుక్క. Ntabwo ari ukaboko gusa. వాళ్ళంతా గిచ్చేసి ఉన్నాడు. Umubiri wose umwana ameze nabi, yewe no mu myanya y'ibanga. అది ఎలా భరించింది? Mbega umwana umbabaje, mbega ibibazo yanyuzemo. Umugabo yarababaye ki turamuzi, yarakaye cyabaye nta kindi. Yafashe umwana amushyira ku basket, ku bike, hey, gusa ku kinyabiziga, ku kamoto, moto ni bajaji, amagambo ya kera. Va ku giti dore umuntu baramamazaga baje hano. Umwana yaje hano, umwana afite ubwoba, bisa n'aho atinya mwarimu cyane. Eh, come in sir. Mwarimu nakinjira, injira. ఏంటి late? Icyatumye ukererwa? Sir. Uyu munsi ni isabukuru yanjye. లేటుగా వస్తావా? Eh, isabukuru yawe yatumye uza ku ishuri ukereye. Ngwino hano. Umwana afite ubwoba. Abana bari hano bose umwarimu yababitse mu bwoba. లేటుగా వస్తావా? Nese kuba Sorry sir. ari isabukuru yawe biguha uburenganzira bwo gukererwa? Mwana baramunosha ati ibintu hasi. Yarabyumva, yarabyumva. Yewe. Zone. Ati nabwiye mama ko njye ntatanga ijambo nazasohora. Sir sorry sir. Uranyumva? Ntuzongere kuzukererwa mbwira. Tugiye kunasha uyu kaganza aragakata yehe. రే hello. Petrol number పంపించిన fast. Rwose ihangane yohereza nimero z'umufatanyabikorwa. FIR రాయలేదు uncle. Bagiye gutanga ikirego ariko ntabwo baragitanga. Bisa n'aho umusore bagiye kumwohereza mu rukiko hagiye kwitaba inkiko aburaniye akasumari mu kiganza. Balu father sir. నమస్తే sir. Uyu ni papa Balo. I'm Sundar Ram. Utajya kubaho. Department. Nanjye nkora muri exercise department cyangwa se department ushinzwe imyitozo. Thank you. Rebe nyabuna icara. వాడు మా అబ్బాయి sir. Uriya niwe mwana wanjye. చేయకండి సార్, వాడి future spoil అయిపోతుంది. Rwose ndakwinginza nta kirego n'ikiriya kimwe afite mu nkiko wigira ikirego umutangaho. ఒక school teacher చేయి నరికేసి వచ్చాడు. Yaciye mwarimu ikiganza. FIR file చేయక None uragira ngo tuba gutanga ikirego. తప్పు చేసిన కుర్రాన్ని ఇలాగైనా వెనకేసుకొచ్చేది. సార్ వాడి చిన్న Gute twafashe umwana nk'uriya muto ngo akore ibintu bibi wese. Mbese utamujyanye mu nkiko kwari kumushyigikira akiri umwana mutoya. బస్సులో ముందు సీట్ లో ఉన్న అమ్మాయికి Yamenye ko umukobwa wari wicaye imbere ye mu modoka y'ishuri periods వచ్చి ఇబ్బంది పడి ari mu bihe bye byari mu itangwa ikibada ari mu mihango. అక్క Arangiza yambura ishati కట్టుకుని ఇంటికి వెళ్ళి ayihereza umwana w'umukobwa aramubwira ngo sita ambara iyi shati. వాడి ఇంటికి వచ్చాక షర్ట్ ఎదురా అని అడిగి Ageze mu rugo నాలుగు దెబ్బలు. naramubaje ati kuki wataye ishati. రోజు తర్వాత Umunsi ukurikiye mama w'uwo mukobwa తీసుకొచ్చి yaje mu rugo afite ya shati ఇంత చిన్న వయసులో ఇంత ayihereza umugore wanjye. సంస్కారం ఎలా నేర్పించారమ్మా Aravuga ngo అని thanks చెప్పి umwana wacu twamwigishiriza cyane వెళ్ళింది. Kuba yafasha abantu mu buryo runaka aramushimira arigendera. పెంపకం అర్థం చేసుకోలేని Ubwo ni mutima yakuranye umwana wanjye rwose yakuze ari umwana mwiza. వయసులోని ఓ ఆడపిల్లకి అవసరం తీర్చినోడు Yafashije umwana muto nawe kandi nawe yari muto. పాఠాలు చెప్పే పంతులు Uyu munsi nabwo yafashaga umwana muto చేయడానికి ari nabwo yacaga mwarimu ikiganza. అంటే Niba yaciye mwarimu ikiganza rero తప్పు వాడిదే. genda abizi neza yari amakosa ya mwarimu. School management evidence తీసుకుని వస్తున్నారు. Ubuyobozi bw'ishuri bwavuze ko bufite ibisibiti. Sorry, అర్థం చేసుకోండి. Mwihangane rero hanze bategereze barebe ibyo bisibiti ni ibihe. తల తీసినోడికే బెయిలిస్తున్నారా చేతికే ముందులే. Mwana wanjye n'abakatabana imitwe barataha wana ntihagire ikigukanga tuzareba uzataha nta sheni idacika. Mugani wa Davis. CCTV footage. Bano bazanye CCTV camera footage. Complaint file చేయండి. Ikirego cyacu bagira ngo tugitange mu rukiko. Sinya ngaha bazanye ibisibiti uyu turasinya Chitra arabifata. మన స్కూల్ నాకు తెలీదు. Ntabwo nigeze menya ko burya ikigo cyaje kurega uno musore ikigo cyacu. బయలుదేరండి. Ariko twaje kurega oya ntabwo turaza kurega. Nagaru. Papa niko yavuze. నేను మా Papa wanjye ndaza kumuvugisha mureke. ఎవరమ్మా? Wowe sohoka wowe urinde. మా చైర్మన్ గారు కూతురు. Uyu nguyu niwe chairman cyangwa se uyu ni umukobwa wa chairman. పదండి. Nawe arimo kuri ikigo cyacu. రండి. Ati twigendere dutaye dutaye. ఏమున్నది? Rebe Kam- Imana irebera imbwa ntihumbya nta kirego gihari mureke dutaye. Mabuja urakoze cyane. పర్లేదు బాలు. Baru byose ni sawa Baru. నాన్న లోపల నీ చిన్నప్పుడు విషయం చెప్పినప్పుడు Ubwo papa yavugaga ibintu akorewe wa mwana w'umukobwa wamufashaga వాళ్ళు ముచ్చటేసింది తెలుసా. nanjye byankoze ku mutima. నేను పెంచుకోవాలనుంది దా మా ఇంటికి వచ్చి. Numvishe nakwadobuta tukibanira ukaza mu rugo. ఒప్పుకోదండి. Mama wanjye ntabwo yabyemera. నాకు మా అమ్మ Mama wese kutatabyemera kandi umaze gukura. ఒక్కతేగా. Oya mama wanjye mfite umwe wenyine rega ntabwo Opa. mfite mama babiri. చేయండి ఓ మంచి రోజు చూసుకుని Ahubwo gira ikintu cyonyine wakora urakizi. మా ఇంటికి వచ్చేయండి life long ఉండిపోవచ్చు మీరు. Uzashaka umunsi umwe uzabashaka uzaze basi ugume mu rugo tugumane nk'agahe kanini agahe kanini yego. Serious kwereka hano. ఏరా We అవన్నీ అక్కడ పెట్టేసి we muve hano mukire muve hano mukire dufite abashyitsi. Oh, abashyitsi abahise. ఎవరో చీటీ పట్ట బ్యాచ్ అంటారులే. Mbese yaba afite abashyitsi byo bitanga iri tandukaniro twigendere mwana niba bakubwira biramara iki tugendere. చెప్పండి. Oya mama mbwira. అడ్డం వచ్చింది. Mabuja wawe ari hano. నన్ను పంపించేస్తాను. Mbese ni mabuja wanjye aranga gukiri kunyirukana. అంటే మీ అన్నయ్య అమ్మాయి మాట Arimo araganira na murumuna na muvandimwe wawe. పని. Bibabangamira. చాలే జరుగు. Mama, ibyo birahagije mbabarira. Wibuke aramukunda. Madam మీరేంటి ఇలా వచ్చారు? Ntabwo utashyitsi yakusanya hano. Evening Uyu munsi ni isabukuru yanjye. Party ఉంది మీరు Arazi ko hari ikirori nimugoroba mu rugo. అందరూ ఖచ్చితంగా రావాలి. Yesu urazi kuza mu kirori. ఇష్టం Mwese ndagira ngo muze. రే ముందు birthday Naketse ko ibintu by'ibirori utajya ubijyamo nk'ibyo ngibyo by'isabukuru. విషయరా. Happy birthday అండి. Thank Mangare mwifurije isabukuru nziza. ఇది Urakoze Baru. Last birthday అని కొంచెం గ్రాండ్ గా ప్లాన్ చేస్తున్నారు. Ubuzima mvuse Baru bikomeye nibwo bwa nyuma n'ubwa mbere n'abangize isabukuru ni mu rugo kwa papa. ఏమైంది? అంతే హెల్త్ బాగాలేదా? Okay, se mwashwanye? Oya. పాపం uncle. Umva, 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 umva. Next birthday లో Biriya bisobanuye yuko agiye gushyingirwa. పోతుందని అర్థం. Rero mbere yuko agenda, agiye kubanza kuri sabukuru yiwe mu rugo kwa papa. సరే బాలు, evening పార్టీలో కలుద్దాం మీరు. Hano tuze guhura nimugoroba. నువ్వు కూడా. Mwese mufite kuza. వెళ్ళొస్తాను aunty. Aunty nawe uze kuza, yaje kubatumira. Okay అండి. అలాగేమా. అమ్మా. Mama, ego. Ready చేయించు. రేయ్, నేను అమ్మాయి ప్రేమించుకున్నారా? Twese rero turi mu rukundo, mubabwire rero mumve ikigo ryano. అది నా మెడికల్ కాన్ఫరెన్స్ కదా. Wumva amagabano. అమ్మా. Mama, ego. నా blue colour blazer ready చేయించు. Uza kuza gutegura rya kote ryanjye y'ubururu njya nambara. రేయ్, నేను అమ్మాయి We. ప్రేమించుకున్నారా? Twese turi mu rukundo, mwana. Ready చేయమన్నది. Njye ibyo mvuga ntabwo ari ibyo ngibyo. నా medical conference. Mfite inama y'imiti ndazi y'abaganga, ndazi ko najyamo. ఊరికే మాటేశా, కాన్ఫరెన్స్ జాగ్రత్త. Birthday Hanyuma ya byose rwose, nubwo ntazi ibijyanye n'akazi kawe, Ki? Reka nkwifurize inama nziza. Gift ఇవ్వాలనుకుంటున్నారు. Urimo urapanga ibiki? Sero- Ese uriya mukobwa ntabwo urazi kumera impano ku isabukuru yiwe? చేసుకుని rice cooker తీస్తామంటే. Oya, turazi ko twafata nk'igihumbi tugura ibituzi, hanyuma tumushyire. Hari ibya darese cya sudari inshuti cyabo. ఎందుకురా? దోమ కొట్టుకుని పెట్టుకునిద్దాం, ఇంకా తక్కువలో అయిపోద్ది కదా. Ariko kubera icyo umeze gutya? Kada? Biraciriritse, mwana. Friendship కుదిరింది యాదవ్వా. Ndibaza ari gute namenye nk'inshuti yawe nk'ikigoryi ora umukobwa nk'uri imana iciriritse nk'iyi. ఏంట్రా? అంటే Mama, ni iki? Yego. చేయాలరా? Mbwira, nshaka iki? Mama, urabizi icyo njya gusaba uragishaka. Nta mwana, njye ntabwo naguha imikufe yanjye, ntayo nguha. Mama, urayimpa? Ntayo nguha. Mama, ngwino nkubwire, ariko ntayo nguha, ntayo nguha. Iyi nibyo nabankingiranye. Kumbe ntibitinze iyi sabukuru ya Citra yaratangiye, ikirori cy'isabukuru. Happy birthday Chitra party. Uko Chitra agenda araranganya amaso, yabonye igisore. Mama, murenze iki se? Mwana wa murenze, bigenze bitse iko aranditswe ngo uzata papa na mama wawe. Isabukuru nziza. Madam, gift. Hano ufite impano. ఏంటి? Iki? వెళ్ళిపోతామన్నా. Ushaka impano hanyuma ugahita ugenda? Oya. Stage పైకి వచ్చి cake Wese waje kuza kuri stage ukangaburira keke imbere ya kamera, ukazisekera, ఇచ్చి warangiza ukamereza iyo mpano yawe, అలాగే అండి. Hanyuma agatoza gusangira ibya nimugoroba. Ntari mabuja. మీరు ఎంత అందంగా ఉన్నారో చెప్పాలని ఉందండి. Mabuja aragira ngo ubwire ko usa neza, wambaye neza. సరిపోయట్లేదండి, అస్సలు మాటలు రావట్లేదు. Wenda ibyo nize ntabwo bituma mbasha gutondekanya amagambo ngo nkubwire neza umutoma mwiza uko mbishaka. పర్లేదు బాలు, నీ కళ్ళు చెప్పేశాను. Oya, ndabyishimiye Baru, rwose ibyo umbwiye ndabikunze, n'amaso yawe arabigaragaza. రాత్రంతా కూర్చొని రాసావు కదా. Nizere ko amajoro yose uri kwandika umurongo nk'uriya, mwana. లేదురా. Kigo sasa avuze ijambo riramutungura. Mwana, si wamaze nk'amajoro nk'anga uri kwandika uno mutoma, mwana? ఇంత అందమైన అమ్మాయి ఎదురైతే Wapi, iyo ubonye umukobwa mwiza imirongo irizana. వచ్చేస్తుంది flow. Imirongo irizana, imirongo irizana. Happy birthday to you. Bajamo ni isabukuru. Hi, I'm really really happy this evening. Kuri uyu mugoroba ndishimye cyane. ఎందుకు ఇంత గ్రాండ్ గా సెలబ్రేట్ చేస్తున్నానంటే Ndimo ndishimira isabukuru y'umukobwa wanjye. ఇక్కడికి ఉంది. Cyane cyane impamvu natumiye mwese ngo musange hano kubera ko mufite surprise. Rahul. Rahul, ibi. He's Rahul. Uyu ni Rahul. Group of company CEO. Mbese ni group company cyangwa se niwe కాబోయే Amisini Group Company CEO, cyangwa se niwe CEO w'iyi company yacu. Yagira ngo azambere umukwe wanjye. Mwana, bigenze bite? Uyu yari afite impeta, arayitsimba. Sasa atangira kwibuka hakuno aturiya ni wa musore, niwe watwangirije ibintu cya gihe. ఇద్దరు ప్రేమించుకున్నారు. Ndetse bashobora kuba bombi bari mu rukundo. Rero watanze ikigambo. నువ్వు నాకు షాక్ ఇచ్చే ముందే నేను నీకు సర్ప్రైజ్ ఇచ్చానమ్మా. Papa nawe ati: mukobwa wanjye, mbere yuko ntungura ndabanza ngutungure. Umukobwa yarumiwe, ibi byose papa yari yabipanze. చేసినది నేను. అమ్మా, అబ్బాయి నచ్చకపోతే Ibintu byo papa bashaka, oya, uretse పెళ్లి పీటల్ని muri iyi minsi చెప్తున్నారు. Umukobwa yashingiye umukwe adashaka, arasohoka akigenda agata mu kirori, akisohokera. Rero ibintu papa by'ukuri yatangaje నచ్చకే కదా నేను kano kana nanjye ngiye kuba nakora kampani yanjye. Separate company పెట్టుకుంది. Kubera ko ntabwo nshimishwa no kubona papa wanjye akora ibintu bidafite bitemewe n'amategeko. అసలు ఆయన డబ్బే ముట్టుకోలేదు ఆయన చెప్పిన అబ్బాయిని చేసుకుంటానా? Yewe, ntabwo nzigera nkoresha amafaranga ye, nzakoresha yanjye ku ruhande, azajyana ibyo natwe turakora. Chitra. వస్తాడో పదెళ్దాం. Ndi kubona papa we aza atugana aho atwerekeza aho twigendere mwana cya suda. ఆగరా. We, uretse mwana. వెళ్దాంరా, లేదంటే బాధపడుతుంది. Ni gute nagenda nasezeye Chitra? నా కోసం రా please. Oya man, ihangane mwana, ngende musezere. Oya, urajya ese? చెప్పేసి వెళ్దామని. ఒకసారి Ngiye kubwira Chitra ko ngiye. చిత్రతో నువ్వు కనిపిస్తే Sinongera kubona mu maso ya Chitra, nzakwica. Rawuru, uretse. వీళ్ళకి అర్థమయ్యేలాగా నేను చెప్తాను. Reka mbavugishe mu rurimi bumva. Vuza inoni ngo baraza. He mugabo avuza inoni bavanaho ibipangu. చిటికేస్తే పోయే. Nongeye kuvuza inoni mwese mwaba muri abapfu. నా కూతురు కావాల్సి వచ్చిందా? Yesu, uracyashaka gushyingirwa umukobwa wanjye? Mbwira papa. Balu నేను ఇన్వైట్ చేస్తేనే వచ్చాడు. Baru ni njye wamutumiye. Balu, I'm really sorry. Baru, mbabarire. అందరూ. Baru, igendere. అండి ఒక్క నిమిషం. Ntacyo bitwaye, uretse umwanya umunota umwe. ఏంటి అంకుల్ ఇందాక ఏదో అంటున్నారు? Harya bavuga ko ku bintu byo gukoma amashyi no kuvuza inoni n'ibiki yego. మీరేనా నేనేసిన ఓకేనా? Wowe cyangwa nanjye mvuze inoni? దానికి ముందర చిటికెళ్ళు. Igisore hano gifite akamenyero, harya avuga ku bintu byo kuvuza inoni n'ibiki. నేనేసిన ఓకేనా? Ah, wowe wenyine sinajye navuza inoni byakunda. మీరు చిటికేయాలంటే వెనకింత మంది Ushobora gukenera amabandi nk'aya ngaya menshi kugira ngo ubone uko uvuza inoni. రౌడీలు పలుకుబడి కావాలేమో. రెండేళ్ళుంటే వేస్తా నేను. Ariko njyewe nyine intoki ebyiri zonyine kugira ngo mvuze inoni. చూసుకుందామా? రే నాన్న బుజ్జి. Ngaho reka turebe. చిటికేస్తాను. Mweba peti badogo bana batoya. మనం కొడేసుకుందాం రండి. Ngiye kuvuza inoni hanyuma muze turwane. Vuza inoni ku kanya mu gipangu hari izinjiye. Mama we, rebe bikanzemo umusore bisa nabibaye nawe byatabizi. Kureba gutya yabonye mama aza n'undi musaza atazi. He. మీ నాయన చచ్చిపోయినాడు. Papa wawe ntabwo akiriho, reka tujye mu cyaro. We, mvaho, uri umusazi. Papa wanjye ari imbere yanjye ngo ntabwo akiriho. Urebe hano. మాట్లాడుతున్నాడు మీనా. Mama aravuga ibiki mwana wanjye? ఆయన మీ నాన్న కాదు. Uriya ntabwo ari papa wawe. కాదు. Ndetse nta nubwo uri umwana wacu. Umva amagambo, icyo twakoze twaragukujije gusa, twakureze. ఏం మాట్లాడుతున్నావు నువ్వు? Ese mama, ibyo uvuga uri kwiyumva? Reddy కొడుకు నువ్వు. Uri umwana umuvandimwe wanjye nyakubahwa Reddy. Ibintu bimeze neza, ushatse waza, nta gihe dufite. We, ngwino. తిరిగి వచ్చాక అన్ని వివరంగా చెప్తా. Nugaruka nzagusobanurira buri kimwe. చెప్తే కానీ నేను నీకు కదే లేదమ్మా. Utambwiye n'ahantu uragiye mwana, mwana wo, mwana wanjye. మాట మాట్లాడకుండా వెళ్ళి Utagenda నా మీద ఒట్టేసి. Birandahira kuri njyewe Imana yo mu ijuru nayo ku buzima bwanjye ntabwo biragenda neza. Mwana abonye bikomeye, papa mama reka ngende. మైల్తో శుభకార్యం కాడికి వచ్చినాము. Tubinjire mu kirori mu buryo butateguwe cyangwa se tubavange umunsi. మా మైల్ మీకు అంటకూడదని. Wenda ntabwo nshaka kubona abakanga. నిన్ను నీ వాళ్ళని ముట్టకుండా పోతుండా. Ariko kuba ngiye amana masa nakoze nta n'umwe ukoze abagabo mbese bakiri bazima, nabyo mubishimira Imana. Wumve wenda simbakanze, ariko kuba ngiye abagabo banyu n'abakozi mbese nta n'umwe ukomeretse, mubishimira Imana. Ibi hano mwana agiye ibasa byinshi. Papa ninde, papa ninde, papa ninde? Kwerekana none mu metero 22 uvuye mu mujyi werekeza za Mageragere. Umwana yaje yibaza byinshi. We, hagarika imodoka. దిగురా, దిగు. Abantu bari Mageragere ndababona, ndabizi neza 5 kwa 5 muba mudukurikiye, ndetse kandi hari sheri idacika wana. నువ్వు మాకు ఇంటికి దూరంగా ఉండవు, మేమంతా ఈడెట్టా ఉన్నాము నీకు తెలవాలా? Wa mwana, hari impamvu wabayeho ukaba kure utari kumwe natwe. ఏడా తిరిగి Mbese ibi byose twabiteguye, twabikoze gutya, ugomba no kumenya impamvu. బిడ్డలను తీసుకొని Ntabwo wari ufite imyaka myinshi, we na mama wawe mwakoze impanuka, bahuye n'impanuka. మలకు పోయినాడు. Papa wa yahise agwa muri koma. అవి పట్టుకున్నాడు ఉండిపోయినది. Mama wawe ari guhumeka byanga. Iyi ntabwo yari impanuka, మా ఆయన మీద ahubwo kuno kwari ukwataka, batatse umugabo wanjye. నా కొడుకు మీద జరిగిన దాడి. Ndetse umwana wanjye yari afite umwaka umwe, nayo ameze nabi. నా కాడ మాట తీసుకొని Kubera ubwoba kugira ngo mama wawe akurinde, తన చిన్ననాటి స్నేహితురాలకి ఇచ్చి నేను పంపించేసి yaguhaye inshuti ye bahuye bakiri abana batoya, arayibwira ngo nikujyane kure, kuri aho utazahura n'abanzi b'umuryango. మీ నాయనకి Papa wavuye muri koma, మీ అమ్మతో పాటు నువ్వు కూడా చచ్చిపోయావు అని చెప్పి అబద్ధం చెప్పినాను. Twaramubeshye. వర్గాలు ఉన్నాయి, ఓ పక్క అన్యాయం Twaramubeshye, turavuga ati umwana yapfanye na mama we. చేసిన మీ నాయనకి Umva amagambo. నువ్వు కూడా చచ్చిపోయావు అని చెప్పి అబద్ధం Twavuze yuko wapfanye na mama wawe. వర్గాలు ఉన్నాయి, ఓ పక్క అన్యాయం అరాచకం Yari amatsinda abiri ahanganye, అంటే itsinda rimwe ఇంకో పక్క ribangamira abantu kandi ritagira ubutabera, దాన్ని ఎదిరించేదానికి iyindi itsinda మీ నాయన ఉండేవాడు. byari papa wawe warwanyaga abo bantu babangamira abantu kandi babuze umudendezo. నీకు ముందు మీ నాయన గురించి చెప్పాలా? Hari n'ibindi byinshi kuba nakubwiraho byinshi, mwana wanjye. రహస్యంగా Umunsi umwe ఐదు మనుషులు uwitwa George Maneti, చదువుకునే పిల్లల్ని పాడు చేసినారు. Abagabo be bafashe umwana ku ngufu. Mwumve ibyo atuganirira. ఒక పని చేస్తా, రేపు స్టేషన్ కాడికి Hari icyo kimwe ndazi ko nakora. అనుమానితుని పిలిపిస్తా. Ngiye kuba nahamagara abo bantu bakekwa అమ్మాయి వచ్చేవాడిని baza kuri sitasiyo, turebe ko umwana yaza kubasha kubamenya, గుర్తుపడతాం సూ tumenye abo duhana ni bande. Hari uwavuze ngo ntabwo ari ngombwa. ఏంపా Ibi ntabwo ari ngombwa, చేసింది ఎవడని muvandi. ఆయమ్మే వచ్చి ఎత్తుకోనా? Uragira ngo umwana aze arebe mu maso cyangwa ajye kwishakira Yewe. uwamufashe ku ngufu? Yeah case వద్దు. Ubundi akazi mukora ni kazi nyabaki? Pandi Pattabhi పంపించి Pattabhi. అట్నే అయ్యా. Aba mubajyane mu masuri bigendere. పదండి. ఏంటికమ్మా బాధపడతాడు ప్రమేయం లేకుండా Mwana wawe, ndabizi ko utameze neza, పాడైన ప్రతి బిడ్డ లేపా kandi burya umukobwa kugira ngo afatwe ku ngufu ntabwo ari amakosa ye. ఊళ్ళో భద్రకాళ్ళంతా పవిత్రంగా ఉన్నట్టు లెక్క. Ibi ni byo Imana yacu yavuze, ati abantu nk'aba ngaba mujye mubanura mu rusengero, nzabahanira ibyaha byabo. Mahakaleshwara Reddy మాకు న్యాయం చేయలేదని సీమలో ఏ ఒక్క గొ- Yewe, niba uwitwa Redi atabasha kuba yavugana umwana w'umukobwa nk'uriya ngo abone ubutabera, nta jwi muri kano gace ryabasha kuba ryavuganira uriya mukobwa, ndetse nta butabera uzahaba. Abivuze ni papa w'umwana. Vayo hano, oya pana, mwibwi haza umwana, haje umwana bisa naho Redi muri kano gace yubashywe. నిజంగానే వాళ్ళని గుర్తుపడతావా? Yesu wabasha kumenya abantu bagufashe ku ngufu? Pattabhi Umwana ati nabimenya. Patabi, kingura sha, kingura. Ha! Umwana arebye hano, kumbe umugabo bafashe umwana ku ngufu, abaca imitwe, arangije arihanira. Urebe umugabo hano, urebe. Patabi, kingura sha. Umwana barebye yarikanze. మీ నాయన Papa we yaketse yuko ఒకే ఒక తప్పు చేసినాడు. akemuye ikibazo neza cyane, ariko uriya arakoze ikosa. పగ ప్రేమగా మారితే ఊర్లు బాగుపడతాయని నమ్మి Nanone arongera atekereza ati kugira ngo basi umujinya wo kwihorera n'urubango rwo kwihorera rurangire mu bantu, నా బిడ్డను సంగారెడ్డికి ఇచ్చి పెళ్లి చేయమని చెప్పి ari uko basi bashyingira abari abanzi bagashyingirana. కట్నంగా మైకాగల్ని Nuko uwitwa George Maneti ఇచ్చినాడు. yaraje rwose, aza gusaba umugeni wacu, turamutanga. యాడ్నో ఊరు Papa warangije amuha ibirongoranwa, abimuhereza nk'ibirombe, afata ibirombe abimuha nk'ibirongoranywa. ఉండే గనుల్ని Uwitwa George Maneti yatangiye gucukura ibyo birombe, మేడకాడుండే గుడి aracukura, yewe hafi ajya ku rusengero, arengera mu mbibi z'icyaro. నానొస్తే అక్రమాలు అవుపడతాయని We yaketse ko nakora ibintu bibi రాకపోకలు bikajya hanze. చేసినాడు. ఆడ మగ అన్న తేడానే లేకుండా అందిని కాడికి అంతటా Yirengagije ibijyanye చేసినాడు. n'abo akoresha, akajya akoresha abana, లేకపోతే ఇప్పుడు yirengagije ibijyanye na gender, పసిపిల్లల్ని గనుల్లోకి పంపుతున్నాడు. Akajya yohereza abantu bato mu myobo ngo bajye gucukura. పిల్లకాయల ప్యానల్ తీసి మరీ సంపాదించాలి. Azi kuki unyotewe amafaranga cyane? ఆపే. Amafaranga ntabwo ahenze kurusha ubuzima bw'abantu. Ukajya ukoresha abana. కుదరదులే మావా. Reka gukoresha abana, ibyo ntabwo bizaba, oncle. కట్నం కింద నేనే ఈ గన్నులు ఇచ్చిన. Wa mwana, naguhaye bino birombe, mbiguhereza nk'ibishyingiranwa, birongoranwa. తిరిగి వెనక్కి లాక్కునేంత దూరం తేబాకు, ఆపేయ్. Rero ntutume nza kubasha kuba nabihagarika ku ngufu ngo tubibane, tubifunge. మీ నాయనది కూడా యాక్సిడెంట్ అనే అనుకుంటున్నావు. Twebwe twagize ngo ni impanuka. నిజమేందో ఆ దేవునికే తెలియాలి. Twagize ngo ni impanuka neza nkuko byagenze mama wa ajya gupfa, ariko Imana yonyine niyo izi ukuri. Bisa naho వాళ్ళిద్దరికి papa wawe nawe yapfuye yishwe n'abo bantu bishe mama wawe. జరిగింది యాక్సిడెంట్ కాదని నాకు తెలిసే లోపే Mbere yuko umenya niba ari impanuka cyangwa atari impanuka, nk'umusore, నన్ను ఇక్కడి నుంచి పంపించేయండి. Nyoherezayo. Hey, tugende, tubanze tugende. Send me away hano. Baje ku kiriyo, papa ari inyangamugayo, bamushyingura neza n'icyubahiro cyiwe. Umusore niwe waje gushyingura papa we. Mu Bihinde hariya iyo upfuye baragutwika, bimwe by'abantu b'intanga bipfusha, mushiduka baye muyonga. DJ Peter igahanga kakugereho, DJ JP, DJ Murakarumuna, DJ Mata Cyurungu, ndababona. Hey. Byatinze, umusore yaje hano avuye gushyingura, abanze bamwoza ibirenge, bakora bavuga ngo bajye gukaraba, baje gukarabira mu rugo. Eh eh, wowe urakaraba gusa, ntabwo ujya ugira. మిగతా నాయన చూడు. Mureke abapfu bahamba abapfu babo, mwe mukarabe gusa tu. Nababwira iki, niyo murongo mushyashya wungutse uyu mwaka kwarenze mwaka kwanza uzanye n'ibibazo. పదండి బాబు. Bamwereke icyumba cya mama, cya papa we. Yaje hano, ngeze hano yabonye wa mwana muto twabonye w'umukobwa, abona n'ifoto iyo wapfuye, abona ni muzehe, aramuzi. Muzehe yasezeranyije ati: "Ibibazo byawe nzabikemura." Yari we papa we. Mana nyagasani, nanjye ugende ungenzurire, undebere. తెచ్చి Ushobora gusanga agatwa ari we papa wanjye, పెంచుకున్నారేమో. Cyane ko rwose ababyeyi bandeze ఆ పుట్టినకి నాకు mbona rwose tudasa. Ni ikiri hano? తెచ్చుకోమ్మా. Igishuti cye. అంటే ఇతరుల Kandi ikindi wibuke, లేకపోతున్నానా గుర్తు తెచ్చుకోమ్మా. Nange sija kuba nk'umukene rwose. Mana, mbabarira. ఏంద్ర గుర్తు తెచ్చుకునేది? Wakiyiga twibuka iki? Uyu kangutse yahuye keke ebigoduwini y'igiwarata. Coffee అంటావంట తాటికే మొహం. Wamugiye kukibyutse muri iri joro? తెల్లారితో 5 అయింది. మా అయ్యగారికి రోజు ఈ టైంలో coffee Iyi ni saa 11. తాగడం అలవాటు. Niyo saha nyakubahwa afatagaho ikawa. అదే అలవాటు మీకు ఉండాదేమో Waketswe namwe mufite imico nk'iyo, mufata ikawa saa 11. అని తీసుకొచ్చిన. Niyo mpamvu tubazana ikawa. ఇలా Genda, genda, kuko dufite ibindi dukura we uretse. నిద్రపట్టలేదు, నువ్వు ఇట్రా. Coffee. Ugiye burya saza zimira nzima, zana tumwe iyo kawa turebe, dufate imico yawe. Kunywa ikawa ni ibiki? యాపా coffee అయ్యా, అయ్యగారు రోజు ఇదే తాగుతారు. చూడు. Iyi kawa rwose niyo nawe yinywera. Satti. Reba Sati. నాకు మీ అయ్యగారు చాలా తేడాలు ఉంటాయి. Wamuginga, nkubwira akantu rero. ఏమంటే మనం Niba witwa Sati, wawe witwa ibiki? Disappoint అవుతాం. Uzongera kuzana igikawa nk'icyanga, nzakwirukana. Iyo wabaye bosi, papa yapfuye, ntari imfura niyo igomba gusigara iyoboye. తాగేవారు. Yawe munywa amazi kimwe suda. ఎవడైనా ఇలాగే తాగుతాడు కదరా. Hajya kuri iyi si abantu banywa amazi bitandukanye, na bose banywa amazi kimwe. నువ్వేమన్నా మధ్య We kigoryi, ముక్కుతో తాగుతావా? wigeze ubona umuntu unywera amazi mu mazuru? Twese tuyanyuza mu kanwa. మీరు రాత్రి కూడా ఏం తినలేదు, టిఫిన్ రెడీగా ఉండాలి, రండి తిని. Ijoro ryahise ntabwo mugeze mu muryango. Dore. Nimuze mujye kurya ibya mu gitondo. Baje kurya. చాలా పెద్దమ్మా. Mama, birahagije. Baracyamwongera. Nanjye nyongera iki ngiki disi. చాలమ్మా. Akira mwana wanjye. Kureba disi, bari hano bamwitayeho. అమ్మా, వజ్రమ్మని ఎంత బతిమాలినా Mama, madamu, uyu munsi Vijira yanze kurya. అలానే ఉండాలి. Guhera ejo aracyarimo ararira. Vajira yabaye iki? Yasha niwe mugabo mu rugo, afite inshingano za papa n'umwana icyarimwe. Buriya ngo imfura ingana na se. Showe numvishe ikimeri ngo mani ngo ugiye pere wanjye ni Babiloni mani. హలో తెలీదండి. Sinzi ikintu navuga muri situation nk'iyi ngiyi, స్థితుల్లో లేను. Cyane ko ntigeze mba muri situation nk'iyi. సంవత్సరానికి Simbizi pe. నా నాతో పోల్చుకుంటే కొంచెం ఎక్కువే కదండి. Ariko nibwo yavuze ngo papa wawe mwamaranaga basi iminsi 11 mu mwaka, njyewe nta na rimwe nigeze marana umunsi na papa. మనకి Mbese papa wanjye sinari muzi mu magambo make. Hyderabad లో మంచి ఫ్యామిలీ ఉందండి. Ariko muri Hyderabad mafite umuryango mwiza. అమ్మ నాన్న అన్నయ్య. Mafite papa na mama ndetse na mukuru wanjye. అందులోనూ మా అమ్మకి ఆడపిల్లలంటే విపరీతంగా Mama niwe muntu mwiza nzi uzi kwita ku bagore. కారంలా చూసుకుంటారండి. Uramutse uje bakwitaho neza kandi cyane, uzaze twijyanire mu kirori. ఇంతకన్నా ఎలా ఓదార్చాలో తెలియదు. Wenda sinzi ukuntu nagukansoringa ngo nkubwire ngo ihangane, sinzi ukuntu nakwihanganisha, ariko ngwino ujye kurya basi. Umukobwa yumviye umusore araza ararya. రే రారా. We ram. అన్న Eh, baya. వెళ్ళి ఊరు చూసొస్తాం. Ugiye kujya gutembera mu cyaro mwana. Ah, uretse gatoya. ఇది ఉంచండి బాబు. Akira amafaranga ya ni iki? అన్నారు కదా దారిలో ఖర్చులకి ఏమైనా ఉంటాయి. Ubona nyine ugiye gutembera mu muhanda uraza gukenera amafaranga yo gukoresha నాన్న utuntu twa hato na hato. Nta njyewe mfite amafaranga yanjye wana akoresha yanjye. Umusore bisa nkaho adakunda amafaranga y'abandi, ntagere ukomeza buriya ariya mumpa nanjye nyafashisha abandi. నా బాకీ తీర్చన్నా చాలా రోజులు అవుతుండా. Sasa ati ideni ryanjye rimaze igihe kinini, banza uryishyure mwana. Eh, ఇస్తాలే. Yewe nzakwishyura ubutaha. ఇంకా జీతం రాలా. Niba wongera kumemba ntabwo baramemba. నేను ఇస్తాలే ఎంత. Sha mwana, ideni niba rishaje rwose usanga uryishyure pe, nange turi ngo mwishyure ni 22,500 wiki. 22,500 అవునండి. 22,500. Eh. ఇంత చిన్న షాప్ లో అంత బాకీ ఎట్ట చేశావు? Ubu se ni gute kugiyemo ideni ringana gutya ku kaduka gato kangana gutya? సత్యానికి మా కొట్లో చెకోడీలంటే Sati akunda bombo cyane. భలే ఇష్టం అండి. Kandi mu iduka ryanjye ncuruza bombo gusa. 500 అవునండి. 22,500 yaryaga bombo gusa. Ikigori kiri hano. చాలా బడ్జెట్ తినేసి ఎట్ట సిగ్గుపడతావు? Wa muginge uzi ko uhekeye cyangwa ukanyunguta bije y'igihugu cyose. Harimo acanye agatabi ikindi cyaje hano, aka ni akamenyero n'agasumburutso. Man, yo, nigga, yo, yo. Man, the king, man. Bamwe uko biba bivuga byikanira. Ah, njye simbaza ariko nahuye nabo. అలా తెలియట్లేదు అదొకే. Cya kigo niba kitazi no kunywa itabi, ikintu kitazi aho bohereza umwotsi. Hey, yaje hano. ఎవరు Uyu ninde kandi? Ni umukobwa wanjye. భలే ఉంది పేరు. Keza cyane. ఇదే బెట్ట. Reka ngo iki? Nawe ugiye kwita izina. ఇంతవరకు నేను ఎవరి పేరు Njye ntabwo nigeze nita izina na mbere. అంటానద్దయ్యా ఒరేయ్ రుద్ర. Oya, bivuga gutya Rudra. ఎవరికి బిడ్డ పుట్టినా మీ నాయన పేరు. Umwana uvutse muri kino cyaro papa we niwe wamuherezaga izina. Kano kanya umwana we ugiye kumwita izina bihakana. ఇదొట్టి. Naye ku mwana wanjye bihakana oya. ఒట్టేస్తా. Icyo warahira ku mwana? Uyu mwana Chitravathi. Uyu mwana mwise Chitravati, iryo zina ni ryiza. Niyo musore yafashe izina ry'umukobwa ryita umwana. Soda buretse bamere ku mafaranga make. ఇది ఉంచండి. Akira amafaranga hano. కొనివ్వండి. అట్టగా అయ్యా. Uyu mwana mugere mumugure ibyo gukoresha. ఇప్పుడు వస్తా. Buretse gato. బయటికి వెళ్దాం We ugeze. అడుక్కో. Dusohoke mwa tugenda. డబ్బులన్నీ ఇచ్చేసావు కదా. Bamugenga yasoma turagenda tugasohoka gutya tujye gusabiriza hariya hanze. తెస్తా ఉండు. Kubera iki se? Amafaranga nayo turayatanze. డబ్బుని మాత్రం అడక్కరా. Ntusabe patepi amafaranga. అయ్యా మీ వంశంలో ఎవరిని అడగనయ్యా. Ntabwo uraza kumusaba amafaranga. Ngira- Nta n'umuntu n'umwe muri hano iwanyu nzaka amafaranga. Raja Bahadur. Ngiye gukora ku mafaranga yanjye mwana. Hejo. Hello. Allo. అండి. Bite bite bite. Call చేద్దామని. Sha nari ngiye kuguhamagara. Balu ఎలా ఉన్నాడు? Baru ameze ate se? సర్లేండి. Ah, so ntabwo gukira. Nyina urabona amaze iminsi mike abuze papa we. ఏమో ఒరిజినల్ కాదని తెలిసిపోయా. Ari nabwo amenya ababyeyi be ba nyabo. అంటే ఏడుపండి. Nyina arimo ararira tu. Araho arasama. ఇంత బాధలో కూడా ఒక చిన్న పాపకు పేరు పెట్టమంటే ఏం పెట్టాడు తెలుసా అండి? చిత్రావతి అని పెట్టాడండి. Ibaza ko muri ubu buribwe bwose bagiye kwita izina agafata umwana bamuhaye ngo yite izina agahita amwita Chitravati. Biki? అన్ని ఓదార్చడం నా ఒక్కడి వల్ల అవ్వట్లేదండి. Wenda sinzi ukuntu njyewe njyewe nabasha kumwihanganisha. ఆ, మీరు కూడా ఊరు రావచ్చు కదండి. Ase waje tugafatanya Chitra. Njyewe se? వచ్చేచ్చుకో. అయ్యో 11 Wese ntabwo naza aho ngaho. రోజులు ఊరు దాటకూడదంటండి. Oya ntabwo yabasha kuba yagaruka mu cyaro. కార్యక్రమాలు ఉంటాయి కదా. Bafite iminsi 11 kugira ngo barangize ikiriyo cyabo. నేనే వస్తా. Okay, so njye reka nze ntari ibi. ఆ, ఓకే వచ్చేయండి. Okay, okay, okay. Yari hano mucira insara ikigabo kiri hano cyashorije. అని మీ చిన్నాయన కొడుక. Ese ko kuriya n'umwana wa నక్కకు onkle wawe cyangwa? Cyangwa ni ante wapanze agatego sha. రే మన్సూర్ నా Mansur, రేపు విజయవాడకి వెళ్ళి party umunsi w'ejo ticket తెచ్చుకోవాలి. tuzajya guhura పొద్దుటే ప్రయాణం. n'abanyamategeko turebe ko twatsindira umwanya. Turava hano mu gitondo. Ndetse kandi ikindi, ibijyanye n'ibirombe by'amabuye uzabyiteho. Kwereka mu gacyaro hari undi wasaga akeneye kuza kwihanganisha mushuti. ఇక్కడ అంగడి Mwana muto, iri duka ko iri duka rirafunze mushiki wanjye. Washakaga iki? Bottle కావాలి. Nashakaga ahantu nakura icupa ry'amazi. Ngwino nkwereke mushiki wanjye. ఇంకెంత దూరమే బుడ్డి? పాపా కొంచెం నీళ్ళు కొట్టవా, తాగుతాను. Ahanga niko ni umupampa reka dukoresha. Oya, పెద్ద sir uwo mupampa si uwacu. ముందుంది, వెళ్దాం పదా. Byaba ari twaba twibye amazi. Oya, ngwino nkwereke aho tujya gukoresha amazi yacu. Reba hano arajana umupompe ku mupompo. నీ పేరేంటమ్మా? Ganga అక్క. Witwa nde? Yitwa Ganga. మీ దగ్గర ఆంక్షలు పెట్టారా? Ganga, burya ujya n'uburyo ki utandukanya amazi y'abantu n'abandi. Mbese ufite aho utagomba kurenga, ntabwo kwiba amazi wowe. Oya, ntabwo ibyo mbishaka. Jullo. Kubera iki? పోలేరమ్మకి పొంగల్ తినిపిస్తాం. Ejo bundi tugiye kuba twatahereza impano Ganga. పనికి పోయిన చేతులు Kandi ndabona amaboko yanjye ameze nabi పాడైపోయినాయి అక్క. bitewe no gukora akazi kenshi. Buri mwana hari ibiganza byarakikiye. చేస్తావా? Ese nanjye inzara zanjye wazigira nk'izawe? రా వేస్తా. Ntabwo ukireho inzara ugira ikibazo. ఇప్పుడు వద్దక్క. Apana nonaha mushiki wanjye. పనికి వెళ్తే Ndabona nonaha ngangiye kuba najya mu kazi. పాడైపోతాయి. Ndamutse ngiye mu kazi inzara zakangirika. ఆ రోజు చేస్తావా? Ahubwo ku munsi w'ikirori సరే uzaze uzinkireho. ఈ చాక్లెట్ ఉంచుకో. Mwakira shokora basi. ఇక్కడే. Mu rugo ni hehe? Mu rugo ni hariya. ఎవరైనా చెప్తారు. Ikindi, రాత్రి అప్పుడు ఈ ఊర్లో nuwakenera uzagenda ubariza uwitwa Poliya. ఉంటే తప్పకుండా వస్తా. Mugende ahangaha. సరేనా? Ibi byose nzabikora neza kandi ibyo mwemereye nzabikora. Kana karigendeye. బానే జరిగింది. Urugero rwari rumeze rute? Ntabwo rwari rubi. వజ్రా పాలు ఎక్కడ? Ese Vajira నేను కనుక్కుంటాను. Baru ari hehe? వెళ్ళి ఫ్రెష్ అయ్యరా అక్కడ. Reka njye kumushakira we basi ugiye ufata akayaga. Kumbi Baru abarimo arakina n'abaturage hakuno muri karitsiye. Urebe we uriya nini? Mabuja. మా మేడమా? Mabuja. రే వాడు. We ngwino ukine. ఇదిగో నువ్వాడు. Ah, nawe ngwino ukine. Madam ఏంటి ఇక్కడ? Aja, mabuja. Madam. Mabuja. Madam మీరేంటి ఇక్కడ? Urakora hano? నీకేనా రాయలసీమలో Urakeka se nugira niwe ugira abantu wenyine? రే బంధువులు అంటుంది ముందే We కనుక్కో. agusubije nkaho wagira ngo arabizi neza. ఆ వరుస ఈ వరుస Arimo aravuga ngo niwe ugira bene wanyu wenyine. మీకు చెల్లైపోద్దేమో. రే Mwana, ushobora gusanga uyu nguyu nawe ari mwene wanyu. Banza urebe neza mbere yuko umutereta. మళ్ళీ దాయలా. Genda ukina wamugenda ukinge se. Madam. Mabuja. నా బాలు బాగున్నాను madam. Bari umeze ute? Njye meze neza. Management జరగలేదు ఇంకా. Hanyuma se ibirori by'ubukwe bwawe నేను వచ్చేసినట్టే. ntabwo bizigera biba kuko naje ahangaha naracitse. Biki? అండి. నేను మా Ntabwo uri gukumva. ఇక్కడికి వస్తున్నా అని బ్యాగ్స్ తీసుకుని Narababwiye ngo njyewe nje kukureba. వచ్చేసాను. Mfata imyenda yanjye ndataha ndigenda mva mu rugo. వచ్చానంటుంటే ఎంత పని. Wacitse se sasa kuna hari ukuntu bavuga ngo elope, hari ukuntu mu Bahinde umukobwa ajya acikana n'umusore badakoze ubukwe. చేశారండి? Nabyo ni ikintu basiriza cyane nyine, usanga bafite umuco wabo. అర్థం కాలేదండి. Ntabwo ndi kukumva neza cyane. ఇక్కడికి వస్తున్నా అని Njye bag nabwiye ko nje kukureba ndigendera. లేచిపోయి వచ్చేసారా? None se urumva utaracitse ababyeyi? వచ్చానంటుంటే Oya, ariko njye nababwiye. ఎంత పని చేశారండి? Wabikoze ute? ఏమి ఇంట్లో ఒప్పుకోరా? Banze kubyemera, ndavuga ati ndigendeye ngenshi iwanyu. ప్రస్తుతానికి మా ఇల్లు ఏదో నాకే అర్థం కావట్లేదండి. Wenda sinzi ukuntu hano mu rugo iwacu mu rugo hameze, sinzi n'iwacu ngo nihe. ఏ ఇంట్లో నన్ను యాక్సెప్ట్ అయితే చేస్తారు కదా. Ariko se basi bazanyemera iwanyu? ఆ, మా అమ్మ నేను తాలిబాన్ దాన్ని Nzabwira mama uko byagenda kose. ప్రేమిస్తున్నా అన్న. Nzabwira mama ati mama nsigaye nkunda n'umutalibani. తాళి కట్టి తీసుకురారా అంటే. Mama ashaka kuzabyemera ntawamenya. అది పెద్ద ప్రాబ్లం కాదండి. Ariko icyaba cyose nta kibazo. ఒక Mbese mabuja, doubt. చెప్పు బాలు. Ntangiye gushidikanya. Ushidikanya iki? Birthday రోజు ఎంగేజ్మెంట్ అనౌన్స్ చేశారు కదా. Ko ubukwe bwawe bwatangaje mu gihe cy'ikirori cy'isabukuru. అంటే వాడితో పెళ్లి ఇష్టం లేక నేను చేసుకుందాం Ese ugiye gushyingirwa ngewe kubera yuko basi అనుకుంటున్నారా లేదంటే నేను నిజంగానే ఇష్టమా? Urimo urahunga umugabo udakunda? Yarangiye azanwa igisubizo kirambye se, igisubizo kitariho umugese nicyo ngicyo. Barakwereka mu isantere. Reba hano santere, padiri yaje kugura amata. పాలు. Yewe Sanjayi we. Aya mata wanjyane ku rusengero. Wapi, ntibishoboka, njye ntabwo nagenda ari ahantu uri kure cyane. పాల can గుడి వరకు తెచ్చి పెడతా. Rata musore, amata wanjyane ku rusengero ko nakwishyura. పోతారు పోసా. Reka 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 reka, ari ahantu ngewe biriya bitare nabizambukamo n'amaguru. బాబు. Mwana wanjye. ఈ రోజు మహాశివరాత్రి. Uyu munsi ni umunsi అభిషేకానికి సమయం wo అవుతుంది. Gutanga amavuta cyangwa se wo guhabwa amavuta. కొంచెం ఈ పాలు గుడికి తెచ్చిపెట్టు. Uyu munsi Imana yacu turaza kuba yatanga amavuta, tuyisiga amavuta. నీకు పుణ్యం ఉంటుంది. Wantwarira n'amata ukayazamura ukayageza hariya hejuru, ko ndaza Imana izaguha umugisha. నేను వచ్చేవాడిని స్వామి. Ndagusabira umugisha. కానీ నాకు Padiri, rwose ni akaje nkagutwaza, మైలు ఉంది. Ariko ndacyari mu kiriyo, bityo rero sinaza. ఆ పరమశివుడు ఉండేదే శ్మశాన వాటికలు ఆయనకే మరి Erega buri Imana Shiva nayo iba ahangaha mu butaka. ఇంటించేంతటి వాళ్ళమా మనం? Ni gute wayitererana Imana nk'iyo? Eh? Ati Imana iba mu butaka, ati gute watererana Imana? Ati burya Imana iba iri inyuma ya buri kimwe, iba mu butaka, ahantu hose irahari, gute wayitererana? Nawe irimo irakumva make, ati Imana irimo irakumva, nayo irabibona ko ukoze umurimo wayo. Bashano bakora ibi byabo by'imigenzo hano, kandi bafite ukuntu bizera mu mana zabo, mu byita ibyirwamana, ariko nyine ni imana zabo. Ushobora gusanga nabo bafata iyo mana yanyu bakayita igirwamana. నిలబడండి. నేను అలంకరణ పూర్తి Mugiye kuba musohotse mujye hanze, nindangiza gusenga ndabahamagara. బాబు మీ వల్ల అభిషేకంగా జరిగిందయ్యా. ఈ ఊర్లో ఎప్పుడూ చూడలేదు. Reka mbashimire, mwabashe kuba mwamfasha ఎవరింటికి వచ్చారు? gutanga igitambo cyonswa, ndetse amavuta yamaze kugera ku Mana. Mahakaleshwara Reddy గారి ఇంటికి వచ్చాను Ese urinde mwarangiye usigaye uba hehe, ko nasanzwe mbabona ahangaha? అండి. Twe turakuba mu nzu yo kwa Redi. ఆయన మీకేమవుతారు? None se wowe urinde, uri iki? వాళ్ళ నాన్నగారండి. Uwo Redi ni papa w'uyu musore. బాబు. Wiki? నీ పేరు రుద్రకాళేశ్వర రెడ్డి కదా? Wa mwana we, izina Rudra అవునండి. Rudra Kristo Redi ryaruguhaye, yego. నామకరణం చేసింది నేనే బాబు. Wa mwana we, iryo zina ni jyewe uguhaye izina, ubwo twe twaje mu kirori. Umva amagambo. ఏ మండపంలో మీరు మీ అమ్మగారి ఒడిలో ఉండగా ఈ దేవుడి పేరు Ndetse ubwo mama wawe yaragufashe mu biganza, మీకు పెట్టాను. ni jyewe uguhaye iryo zina. Izina Rudra risobanuye Imana. మీ అమ్మగారు పోయాక శిథిలావస్థలో ఉన్న ఈ గుడిని ఆమె Nyuma yuko mama wawe apfuye, papa wawe yaraje afata n'urusengero rwacu araruvugurura, జ్ఞాపకార్థం మీ నాన్నగారే కట్టి kuko rwari rwarangiritse pe. పళ్ళెం నుండి నందివాహనం వరకు అన్నింటిపైన మీ Guhera yewe no ku maparato dukoraho imigenzo, అమ్మగారి పేరే ఉంటుంది. kugera kuri bikuta, kintu kintu cyose kiranga cyanditseho izina rya mama wawe. మీరు కూర్చున్న ఈ బల్లతో సహా. Yewe n'intebe uruzirangano yanditse izina rya mama wawe. పిలుస్తాను బాబు. ప్రసాదం Reka manze nangize imigenzo, తీసుకుని వెళ్దురు గాని. సరే అండి. Ndaza ngira icyo nguha mbere yuko ugenda. Nini? Banza ufate imigisha. మంచం రైలు. Bose ndi kubona ari abantu beza pe, beza cyane. Mwumve umusore yasigaye yibaza ukuntu papa we na mama ari abantu beza. ఎందుకు నరకం అనుభవించి ఉంటారు కదా. పోన్లేరా, బాధపడకు. Ese niko bagiye, byarangiye bagiye mu kuzimu? పదం. Wasanga bo baragiye kugira ngo basi పద. bibereho mu mahoro, basi babe bakuri sekibi, wiba bareke. కాసేపు ఉండేదారా. Urabizi, reka tugume ahangaha by'akanya gato mwana. ఈ బల్ల మీద కూర్చుంటే Iyi ntebe nicayeho, మా అమ్మ ఒడిలో కూర్చున్నట్టు. Numva wagira ngo nicaye ku bibero bya mama. Turashize. Musore, muze mbahereze ibyo mbamaze mugende. ఐశ్వర్యాభివృద్ధి రస్తు. Imana izaba umugisha, mujye muzatunga rwose, muzatunge muzatunganirwe. Mu kanya abasore ba George Maneti binjiye mu gisagara. Dore so ufite igitiyo, ufite itinda, ufite ipiki, ufite dore bagomba kwita ku rusengero, ndetse kandi bakomeza bagacukura cyane, bakeneye no gucukura amabuye. Ndabiginze, ndabiginze muhagarike, జోలికి మాత్రం రాక. Ndabiginze mwibanga muri rusengero Re- ukoraho we padiri. కూల్చడం. Urusengero uyu munsi rugombe rurangire, rugombe rusenyuke. Hano azano, uyu ataratera buretse mama we.